Twongeye kubaha ikaze mu inshuti z'ikiganiro City Sports kuri 88 n'ibice bitatu City Radio inshuti ya bose. Ushobora no kudukurikira wifashije murandasi kuri wa3 akadomo City Radio akadomo rawa cyangwa se ukanyura kuri application ya Radio FM. Mugikurikirana buri munsi isa 3 kugeza isa 5 z'amanywa n'isa 12 kugeza isa 1 z'umugoroba. Tariki 26 Gushyingo ni isabukuru y'amavuko ya Antonio Puerta. Antonio José Puerta Pérez yavutse mu 1984. Yaje kwitaba Imana kuri 28 Kanama umwaka w'2007. Yari umukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga mu kibuga mu gihugu cya Espagne. Igihe cye kandi cyose cyo gukina yari kumwe n'ikipe ya FC Sevilla. Yakinaga hagati mu kibuga anyura ibumoso asatira izamu. Yapfuye kuri 28 Kanama 2007 nyuma yo kugwa mu kibuga ku mpamvu zikomoka ku burwayi bw'umutima. Hari iminsi 3 rero nyuma yaho ataye ubwenge mu mukino wa shampiyona ya Espagne wahuzaga ikipe ya Sevilla n'ikipe ya Getafe. Antonio Puerta yari yarashoboye kwegukana ibikombe 5 kumwe n'ikipe ya FC Sevilla, yaranahamagawe inshuro imwe mu ikipe y'igihugu ya Espagne. Antonio Puerta yari yaravukiye mu mujyi wa Sevilla mu ntara ya Andalusia. Ni mu ikipe yaho ya FC Sevilla yatangiriye kwiga gukina umupira w'amaguru anayigumamo mu gihe cy'imyaka 14 yose. Yabyirukanye n'abandi bakinnyi bazamukiye mu ishuri ryayo rizwi cyane ry'umupira w'amaguru barimo nka Alejandro Alfaro, Kepa Blanco, Jesus Navas, Sergio Ramos na Jose Antonio Reyes. Umukino wa mbere muri shampiyona ya Espagne hari kuri 21 werurwe umwaka w'2004 akina iminota 71 ubwo ikipe ya Malaga yabatsindaga igitego kimwe ku busa. Shampiyona ya Espagne yasojwe umwaka w'2006 wari wo mwaka we wa mbere nk'umukinnyi ntayegezwa mu ikipe ya FC Sevilla. Yaje no kwandika amateka bigeze kuri 27 mata umwaka w'2006 ubwo yinjizaga igitego cyasezera ikipe ya Schalke 04 muri 1/2 cy'irushanwa ry'igikombe cya UEFA Cup cy'ishyiramo ry'umupira w'amaguru aho ku mugabane w'Uburayi. Yakiriye umupira muremure waruvuye hafi y'izamu rye awukubita adahagaritse, umukino urangira ari kimwe ku busa ari nacyo giteranya icyo gihe cy'umukino ubanza no kwishyura. Icyo gihe Sevilla yaje kwegukana ibikombe 5 mu mezi 15 yakurikiyeho. Antonio Puerta kandi yabigizemo uruhare rugaragarira buri wese nko kuri penalty yinjije ku mukino wa nyuma wari arushanwa ry'Iburayi UEFA Cup bahigika ikipe ya Espanyol Barcelona. Ni n'uwo musaruro watumye ahamagarwa bwa mbere mu ikipe y'igihugu ya Espagne n'amakipe menshi kandi nka Arsenal, Manchester United na Real Madrid zaramwifuzaga, ariko ubuyobozi bw'ikipe bukomeza kumugundira. Kuri 25 Kanama umwaka w'2007 Puerta yaje kwikubita hasi mu mukino wa shampiyona ikipe ya Sevilla yakiriye mu rugo kuri Sanchez Pijuan bahuye n'ikipe ya Getafe, atakaza ubwenge icyo gihe mu rubuga rw'amahina. Hari hashize rero iminota 35 umukino utangiye. Abakinnyi bagenzi be Ivica Dragutinovic na Andres Palop bihutiye kumwitaho anako batanga inkuru za ku baganga b'ikipe yabo. Puerta yaje gusa n'uzanzamutse atangira no kugenda yisubiza rwose mu rwambariro rw'iyo kipe, ariko akihagera yongera kwikubita hasi. Abaganga aho bakoze ibishoboka byose birananirana, imbangukiragutabara ibimugejeje kuri Virgen del Rocio Hospital n'ibitaro byita ku ndembe aho mu mujyi wa Sevilla. Ahageragerejwe ibishoboka byose kugira ngo bamugarure mu buzima, ariko birananirana. Puerta rero yaje gutangazwa ko yashizemo umwuka hari nyuma y'iminsi 3 ubwo ni 28 Kanama umwaka w'2007 8:30 z'igicamunsi. Muganga Dr. Francisco Muriro yemeje ko impamvu y'urupfu rw'uyu mukinnyi ari ukunanirwa gukora kw'ingingo hafi ya zose z'umubiri we biturutse mu guhagarara k'umutima we n'imiyoboro y'amaraso, nabyo byaturukaga ku ndwara y'umutima idakira akomora ku babyeyi be izwi nka arithmogenic dysplasia. Nta nubwo icyo gihe mu rupfu rwe hatangajwe niba mu gihe cye cyose cy'ubuzima yaba yarigeze ahabwa imiyoboro yabugenewe mva na njyamutima akenshi igenerwa abakinnyi bavukanye ubwo burwayi. Urupfu rwe rw'imburagihe rugeranywa n'izindi nyinshi nk'urwa Marc Vivien Foe, Matt Gadsby, Miroclès Ferrer, Renato Kuri, Serginho, Phil O'Donnell n'abandi benshi bagiye bagwa ku kibuga cyangwa se nyuma gato bavuye mu kibuga. Wari umukunzi wa Antonio Puerta icyo gihe yari atwite ari hafi kwibaruka umwana wabo w'imfura w'umuhungu. Abakinnyi b'ikipe zombi zo muri uwo mujyi wa Sevilla, FC Sevilla ndetse na Betis Sevilla bitabiriye umuhango wo kumuherekeza mu cyubahiro. Nk'inkurikizi kandi, ubuyobozi bwa FIFA nk'ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi icyo gihe bwahise butangaza ko
ama stade yose yakira amajonjura y'irushanwa ry'igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru agomba kuba afitemo icyumba cyabugenewe n'abaganga kandi bazobereye mu bijyanye no kugarura mu buzima byihuse umuntu ugize ikibazo cyakirabiranya itewe n'indwara y'umutima. Umukino rero Sevilla icyo gihe yari ifite mu irushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi na AEK Athene mu gihugu cy'Ubugereki waje guhita wimurirwa mu kwezi kwakurikiyeho ku itariki ya kane. Sevilla yaje kuzana butsinda ibitego 4-1. Mu gihe imikino ya shampiyona muri Espagne mu mpera z'icyumweru cyakurikiyeho yose yabanzizwaga n'umunota umwe wo kumwibuka. Ariko umukino Sevilla yari ifite wirushanwa riruta yandi ku mugabane w'Uburayi ku izina UEFA Super Cup wayihuzaga n'ikipe ya Mirase hari nyuma y'iminsi itatu y'urupfu rwa Antonio Puerta uwo ntabwo wigeze wimurwa. Gusa abakinnyi bose bawitabiriye bari bambayeho imipira yanditseho izina Puerta ku mugongo wabo. Si ibyo gusa kuko bari banahambiriye agatambaro kijimye ku kuboko. Ikipe ya FC Sevilla yaje no kuzatangaza ko nimero 16 yarangaga Antonio Puerta nta wundi mukinnyi uzemererwa kuyambara mu mateka yayo keretse umuhungu we Aitoro Antonio wavutse nyuma y'ukwezi uyu mukinnyi yitabye Imana. Sevilla rero igatekereza ko igihe uyu mwana azatanga icyizere ko yazava mu mukinnyi uhamye yazanyura muri iyo kipe ya FC Sevilla akazarangwa n'iyo numero 16. Ariko ishyiramwe ry'umupira w'amaguru aho mu gihugu cya Espagne ntiryemeraga amakipe gukora ibisa n'ibyo kubera ko bategeka ikipe nkuru kugira abakinnyi 25 kandi barangwa no kuva kuri nomine imwe kugeza kuri 25. Ni nabyo byateye David de Prieto wari inshuti magara ya Puerta kwambara nimero ya 16 muri shampiyona yakurikiyeho igasozwa 2-8. Nyuma ubuyobozi bw'ikipe FC Sevilla bwatangaje ko iyi nimero izagihabwa umukinnyi wazamukiye mu ishuri ryayo ry'umupira w'amaguru. Nubwo habayeho kwivuguruza mu mwaka w'2016 ubwo iyi nimero yarangaga Federico Fazio umunyargentine wakinaga muri iyo kipe. Nyuma y'umwaka umwe yaje kuzahabwa Gisas Navas wari inshuti nawe ya Puerta aho agarukiye mu ikipe ya FC Sevilla ubwo n'2017. Sergio Ramos niwe wazamukanye mu ishuri ry'umupira w'amaguru rya FC Sevilla yaje kugaragara yambaye umupira wa Puerta uriho na numero 16. Ni nyuma yaho igihugu cya Espagne cyari cyegukanye igikombe cy'ibihugu byo ku mugabane w'Uburayi mu mwaka w'2008 n'icy'isi cy'umwaka w'2010. Hari n'ishusho ibumbye ya Antonio Puerta yashyizwe imbere ya José Ramón Cisneros Palacios ikibuga cy'imyitozo cy'ikipe ya FC Sevilla. Mu rwego mpuzamahanga rero Antonio Puerta yari yarahamagawe inshuro imwe gusa mu ikipe y'igihugu ya Espagne. Anagaragara mu kibuga rwose kuri uwo mukino batsinzwemo n'ikipe ya Suède kuri 7-0. Yinjiyemo rero nk'umusimbura wa mugenzi we Juan Capdevila wabarizwaga icyo gihe mu ikipe ya Deportivo La Corogne hari ku munota 52 w'umukino batakarije muri Suède ku ntsinzwi y'ibitego 2-0. Byari ijonjora rero ry'igikombe cy'Uburayi cy'umwaka 2008. Hagati aho ariko Antonio Puerta yari yanakiniye ho ikipe y'igihugu ya Espagne batarengeje imyaka 21 imikino 5 yegukanye ibikombe bitandukanye mbere yuko atabaruka muri Sevilla atwaye igikombe cy'umwami cya 2007 na Supercopa de España igikombe kiruta ibindi ku izina aho muri Espagne uwo mwaka yari atwaye kandi irushanwa ry'igikombe cy'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi ubugira 2006 ndetse na 2007 anatwara ikiruta ibindi ku izina Uburayi nabwo cy'umwaka 2006 kumwe n'ikipe y'ingimbi ya Espagne yaregukanye igikombe cy'amarushanwa y'ibihugu bikora ku nyanja ya Mediterane hari mu mwaka w'2005. Umupira w'amaguru rero ugenda usiga ibihe byinshi bitazibagirana, insinzi n'ibyishimo uko imikino igenda isimburana. Ariko kandi hari n'igihe umupira w'amaguru usiga ibihe bibabaje binagoranye kuzibagirana mu mateka. Ni nk'igihe rero umukinnyi aguye mu kibuga cyangwa se hanze y'ikibuga ariko ku nkurikizi zigikomokaho. Antonio Puerta rero byabayeho gusa. Mu bandi bibukwa cyane harimo Miklos Feher yapfuye kuri 25 mutarama 2004 afite imyaka 24 gusa y'amavuko. Yari mu ikipe ya Benfica ubwo yari hatanye na Victoria de Guimarães. Ariko nyuma aza kweguka asa n'unatangiye kugenda bigaragara ko yari afite n'igitekerezo cy'uko yagoma mu kibuga. Nyuma ariko gato yaje kunanguka azize kubura umwuka uhagije mu buhumekero. Undi wibukwa cyane ni Marc Vivien Foe, ni umunyakameruni yapfuye kuri 26 Kamena 2003 ari mu kibuga mu ikipe ya Kameruni yatanye na Colombia ni mu gihugu cy'Ubufaransa aharimo habera irushanwa ry'igikombe mpuzamigabane. Nawe yari azize indwara y'umutima.
undi mukinnyi wibukwa ni Pierre Mario Morosini yapfuye kuri 14 mata 2012 azize indwara y'umutima mu mukino arimo huza Livorno ndetse na Pescara muri shampiyona y'Ubutaliyani. Morosini yajyanywe ku bitaro bigaragara ko ari indembe n'abaganga ntacyo bashoboye kubikoraho ubuzima bwe burangira butyo. Hari kandi Jose Antonio Gallardo hari mu mukino wa Celta Vigo n'ikipe ya Malaga. Uyu munyezamu Gallardo yaje gukomereka ku mutwe mu mukino uhuzaga Celta Vigo ndetse n'ikipe ya Malaga muri shampiyona ya Espagne. Yaje kuva mu kibuga benshi bibwira ko yakize, ariko inkurikizi z'icyo gikomere zaje kumuhitana nyuma y'iminsi 17. Maricio dos Santos n'undi mukinnyi nawe waguye mu kibuga hari kuri 28 ukwakira k'umwaka 2002. Ni nyuma gato rero y'umukino wari wahuje ikipe ya Deportivo Huanca na Alianza Lima ni mu gihugu cya Peru. Rero igitangaje muri uwo mukino niwe winjije igitego cy'insinzi ku ikipe ye, ariko na mbere y'uko aza muri uwo mukino yavugaga ko atamerewe neza, binatuma abaganga icyo gihe baramuhaye ibinini byoroshya umutwe wamuryaga. Yaje kugwa rero kuri hoteli aho ikipe yari kambitse umukino ukirangira azize indwara nawe y'umutima. Alain Pamik n'undi mukinnyi wazize indwara y'umutima ku mukino w'igishuti w'ikipe ye NK Istra Imaruzini hari kuri 22 Kamena 2013. Si ubwa mbere yaraguye ku kibuga ku mpamvu z'indwara y'umutima, ariko noneho ubu bwari ubwa nyuma. Hari undi mukinnyi wibukwa cyane mu 2014 ubwo yagwaga mu kibuga muri shampiyona y'Abahinde ni Peter Byakusangzuala w'imyaka 23 y'amavuko. Uyu we ntiyazize indwara y'umutima nk'uko bikunze kugaragara kuri bagenzi be, ahubwo we yazize kuvunika urutirigongo ubwo yageragezaga gutera k'inyuma yikaraga mu kirere yishimira igitego yari amaze gutsinda. Christian Gomez ku myaka 27 y'amavuko n'umukinnyi w'umupira w'amaguru nawe aguye mu kibuga akinira ikipe ya Atletico Paraná yahuye na Boca Unidos hari mu 2015. Siri Perikun n'undi mukinnyi uzwi cyane waguye mu kibuga yari umunyezamu w'ikipe ya gisirikare yo mu Burusiya ya CSKA Moscou. Yaje kwitaba Imana nyuma y'iminsi 10 aguye mu kibuga aho yakuye igitaraganya ajyanwe kwa muganga nyuma yo guta ubwenge no guhumeka ari ingora abahizi agonganye n'umukinnyi mukeba muri shampiyona y'icyiciro cya mbere y'Abarusiya. Iki cyegeranyo wagisanga kuri YouTube channel Muramira TV kandi ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubu wa mbere kumenya igishya kigiye kuri iyi channel ube watanga n'inyunganizi. Yes, ni cyegeranyo yewe usanga kuri YouTube channel Umufana TV. Muramira TV yishyizemo akenshi wetu akwereka Umufana TV uyobye n'aba partenaire barafatanije ni bamwe. Umufana TV, Muramira TV birahura ibyo byegeranyo ndetse n'ikigano cyacu cy'imikino mu gisanga. Mwese bamukurikiye City Radio muri gahunda zinyuranye guhera mu munsi ukeye Tani na Dickson, ariko mu bwati na sport dukomerezeho muri abo kubahwa cyane turabashimira mu byubahiro rwose tubagomba mwa mwakoze cyane. Twe tuje muri sport hano muri studio hari Gereje iri ko sindi giye nyine na Fabrice na Tizere Mubaraka ya ngamije voisine ndabona arimo yinstara hariya yimeza neza cyane ajya mu byicaro nageze na seska yeguriye imuhenze ariko ariko ubona ukuntu mba magaze muramba magaze nkanga yurebye ariko gusa nkufite inkuru itari nziza. Patosi yaraye abonye undi mukobwa yohereje ifoto arambwira uyu ntiyasimbura kumusora kuza ubukwe none se umira babara mwe nabonaga ari kumwe na Patosi kumaze niwe je nabonaga none se yakoze iki Patosi? Patosi nyine yamaze kubona ko we bitavamo amafaranga afite yarabaye rwose pe yarebye kure kashize ngo niba 1500 bye ubibara nk'ibintu bikeya ko ntabwo mwahuza kandi ayo ngayo arya mu mezi angahe Patosi yarebye kure ukavuga ko wayahahisha icyumweru ako si ibyo bintu ntabwo mbyemeye. Nuko Patosi yamaze guhitamo yarebye aravuga ati aho kugira ngo ugwe muri uzu rwita ikiziba reka ntigendere nabo nabwo ese ubwo waba usimbutse ukaba nka cya gitonyanga cyasimbutse kiva mu isafura kikagwa mu ziko kizi ko cyari gihunze ubushyuhe aravuga ati ntacyo ariko ati cya mbere ni ugukora amahitamo tubibaye ngombwa ko muri aya mayira abiri ngira iyo nyoboka uransoje muri iki gitondo arabatakoze icyo bita rongo tani ubwo ntabwo yipashe muremurera ako se ndaza kureba neza iyi narayirebye irimo kagasaza nakubwiye
Kakubita. Long tani se nageze kuri nayibonye ari nk'uko gatana. Ni seri nyinshi. Ni seri nyinshi. Ubu ngo sase bageze. Araba icyambaje n'abana basaga n'abagiye babakobwa n'abahungu bari bagiye muri picnic. Yagiye barya umugenda. Sha, oya kubise umwambi mu Haruno yatemesheje ikintu kimeze nk'ishoko. Ubere. Wone wambabaje cyane. Ari no yakubise. Arekirawo ibyo bintu. Uyinyibutse. Wone wambabaje. Haruno je ma filime ya Orere narayakundaga. Cyane. Warazikundaga ziri? Cyane. Inkumi rwose nibazirira. Ariko rero mujye mwubaha abasore. Oya turabona. Umusore nagutereta uko yameze kose n'abashaka aba yikorera imizigo ara muri Mateo. Mujye mushyira baro hasi kuko buraba agize anamahirwe abaguhaye ubuzima. Kubera ko abagabo benshi bari ibintu byinshi bibahitana. Nibande bagiye ku rugamba bahaguye n'abagabo. Muri rwose mu buryo bwinshi. Abandi barafunze hirya no hino ku isi gereza ziruzuye. Abandi bahisemo kwiha Imana. Babaye abapadiri. Kandi abandi nabo bakibaza nibyo batewe n'abandi bikaza kurangira intama ibaciye hejuru. Yegoko. Cyangwa se bakanabizinuka ibyo bintu. Nubwo ngo hari nubwo ngo urebye abagabo bari tayari kuba batunga urugo n'abagore bashaka urugo ntibihura umubare. Birahabanye. Ubwo bivuze ko se nubona umugabo akugeza imbere abakobwa njya mbona bashitinga wa mugandi ko nyina se nk'uwasuzuguye cyane umuhungu nawe bwa ntuno umuntu ntazi ibyo arimo umuhungu ni umugisha ni nzahabu wa mugandi Patos aragiye urebera umva ntago nabyemera umva nkubwiza ukuri Patos ibyo bintu naramuka bikoze yebaba we Patos Ya Kempo yavutse. Urumuzi yatsindaga akagenda yirya cyane muri NBA. Umwe nubindaga cyane. Sean Kempo. Muri Seattle Supersonics na Cleveland Cavaliers. Ajya gusana. Yahoze ari minisitiri. Ariko Seattle Supersonics yahinduye izina. Ntabwo ikibaho. Sinzi izina ifite ubu ngubu. Seattle Supersonics. Sean Kempo ajya gusana. Ari umugore minisitiri. Yigeze gukurira ikigo cy'amahugurwa cyari mu Muhanga cyitwa Riyam. Ntibagize izina rye. Bajyaga gusa neza. Yitwa Ndera. Tari ubuzima se? Oya. Yize gukurira ikigo cya kitwa Bitagariyamu hari Muhanga. Ntabwo tuzi twebwe turi abasportif abanyapolitike. Oya, nige ndimo nkubwira. Ushaka gusanga umuzi nuko ntibuka neza izina rye. Amazina abaca muri radio ariko se nkubwo wabwira voisine ko si tutabeshyanye. Uhuye tuvuge no mu na ministre w'ibikorwa remezo. Wamenya ko ari we muhuye ahantu muri mwenyine n'urugero nko muri koridora abantu wamenya ko ari ntago namumenya abantu ntago bakita ku bintu kubera itumanaho ryabaye ryinshi cyamenyekanisha mu kundi kwenda nabyo ariko mbere ni buryo bwo ubuzima bwakomeye umuntu wese abashakisha ariko ntago rugukomera reje ntago ubuzima butakomeye ntago ubuzima butakomeye n'ose ntabantu bahungaga intuzo umusoro mubiri Namara wangwaga umusoro barati. Umusi. Umusoro w'umubiri. Barati. Kumuriho narasoraga. Oh yes. Ibyo kumuntu yatanga icyacumi muri egrise ko kiriho. Oya twama barati rwose. Umusoro w'umubiri. Umuntu umusoro w'umubiri. Umusoro w'umuriho nyina wabyita barati. Barati. Wujuje imyaka 18. Batangiraga gusora. Ubona kiruka. Kateresa. Oya. Kateresa rero ari menshi. Ni menshi. Umusoro w'umuntu wayaburaga. Uhunga igihugu. Ukajya mu kindi kindi murenge twebwe nkano twari tugiye mwari ubuzima pe kango mwagiye munishura ko muriho umusaza yabaga yibereye mu murima 400 babona umukoresha w'ikororo guriyo bagahita bamushyiraho imbagara hazaga bati nawe hari
hasa imodoka imwe yitwaga ruhumba ngegera ariyo panda gare y'iki gihe ruhumba ngegera yabaga ari imwe muranda mu CP muri commune ubu twageranya no murenge w'iki gihe kuko commune urebye uko yanganaga ingana no murenge wa none ngana no murenge yabaga ari imwe rero ikabigenderwamo na guruva yakoraga kazi kenshi ukomese yagendagamo igatwara n'amatungo se Yashiragamo namatu. Yari akazi. Ariko yo wayibonaga. Yabagije gupakira abantu babuze katresi. Batangaga fakturi. Warayatanze he? Watanze wona rimwe. Nyine nari ndi moto ariko nabonaga abantu barimo kwambuka Kanyaru bagiye Burundi. Bahunze magana ane cyane. Ubwo se kugera aho mu Burundi ntago yategaga. Nuko vanga uko jya bimeze. Nuko koga no gukubita imisomyo ibiri. Iyo se gitezaga zihana imbibi. Kwiterera mu mazi ugahita wambuka. Baje mu se gitere imwe ushaka kwambuka. Mwari ubuzima. Ukajya ku rubibi rwo. Uko mugabo yagendaga kihisha mu masaka. Amasaka ano atarera. Mu byuko wayo. Ahunga magana. Akirirwamo akinyarira akagira ate umuntu wese ubwo umuntu wese wamubona wamubona. Wagendaga ariko abantu bagabazwe bagaba baruye. Bakavuga ati kana voisine ngamije ari he. Bakavuga ati ngamije uyu nguyu ntaheruka ino yarasuye nimushake mujye mwicara mwituriza mwishyura ko mubayeho turikomoje ko abantu batakifa kumenya inzego zitandukanye kandi sinabarenganya nibyo umuntu yemabaza undi sinzi ko namazaga ibintu byose bavuga ati genda muri monde ya sport nkuko nanjye ntakoza ministre w'ubuzima wenda umuri gotemara ngo mumubwire atere ibyo byo kumbaza ministre wa sport ana nahati ibyo nk'ibiri muri monde ya ariko nanjye ndi muntu wakwereka abayobozi nka ashoberwa yaroya abantu ntago baki reka nkwe urugero ministre gatabazi aherutse kunsanga ahantu abyo ni ministre w'ubutegetsi bw'igihugu cha wenda muzi asanga ahantu twice namenye kuri gatabazi yagiye wabona nanjye nubwo mvuga ngo ndamuzi ansanze ahantu namumenye amfete namenye nyuma yagiye ntahise mumenya nuko asa n'umugabo yaraje kurashwa kuba hari nka mukuru cyangwa murumuna we witwa bavukiye ese ko wabonaga basa oya ntabwo wahita ubikeka urumva bavukiye kuko usanzwe umumenyereye abaho ngaho ubonye umuntu wavuga turi nka mukuru cyangwa murumuna we ariko ntiwajya kwibuka ngo uhite ubihuza ko ari minisitiri minisitiri Gatabazi ni umuntu bamamaye hano mu Rwanda yego nanjye ndamuzi impamvu utari kubyumva bavukiye na Gatabazi ni nk'intobo uwo rero mumenyeranye icyo gihe urumva Gatabazi ntabwo akwimajina kuri umusanga nari nanagize ngo ntibavukiye niyo mpamvu nabyitaye nkavuga ati ubwo ni bosi uri musirikira muri hoteli ye naho ni sinzi umukuru ariko n'umwe muri abo n'urugero kugira ngo ubyumve ariko nagiye icyabimbwiye ni uko agiye abantu yavugishije aho ngaho nabonye bahaguruka bose bamusezera ariko nyine bahaguruka bamusezera nabo kabiri ubwo se bavukiye noneho abantu yabakanze nabaye ati urwego bigezeho n'uru n'urugero nari nguhaye gusa abantu bafite amasura yihariye narucaga ahantu hose mwahura wamumenya abasirikare akenshi kuko nabo bafite amasura yihariye nkurikije uko mbibona ntabwo ushobora kumureba ngo umwitiranye na kanaka kubera ko tunababona kenshi ku materiyo babona kenshi bambaye basa hehe ko babona bambaye imyenda ubahura na CDS afande kazura ukamuyoberwa aho ariho hose nawe ibaza urugero umuntu umbajije ni urugero wenda mutamenya ni badakunze kugaruka mu itangazamakuru cyane bakoze ibi ya uba afande wa peri mwahura yaba yambaye civilian ukamuyoberwa sha nago niyo twahura mu mahanga namumenye ni urugero ariko nakubwiye ngo mbwira izina rya minisitiri w'ibikorwa remezo nta kunaniye uw'imari suramuzi oya abo bantu bose nabo nzi mana yanjye mbabarira uw'intebe suramuzi nawe nzi nta nubwo njya nsoma n'imyanzuro rwa rupapuro rw'umuhondo runjya mu jisho ariko jana uri inyurante kabisa ibyo nguko rero ariko kuko abo bantu urumva n'abazi oya utangiye kukwisitira ubwenge ukurura nta muminisitiri uzi witwa ngamije minisitiri n'amahanga w'u Rwanda ngamije ndamuzi ashinzwe iki w'ubuzima oya oya n'uwamusimbuye ndamuzi Diane noneho gusa nawe tuyisimbuye cyangwa yasimbuye ariko rero umva ibibazo birangiye nibari umuntu ajya amuvuga ngo turitiranwa finale ni iyi ngiyi tubwire minisitiri w'ububanyi n'amahanga ubanye n'amahanga y'u Rwanda ujye muri google na connection mfite nayo mfite rwose yanani
iyi audio izenguruka hano hose atoze nabwo umukira twatubisho kuri Sean Kemp wasaga no watubwira ngo ni ministre ko twabwira tuti bo ministre ati ko tuzarimo ko twibira muri sport nge mbaza president wenda wa wa federation yini oya wa federation n'urugero ryo ndi mumubwira ko abo muntu ngarwa ngo yabaye ministre ngo akabasa na Kemp ntago byapfa guhura urumva ko kugira ngo izabihuza biragoye atari na ministre wa sport icyo gihe ndumva ko wenda wari umuzi Are politike sinkunda kuyinteresaho cyane. Ntabwo njya wenda ndasoma amakuru wagiye atandukanye kugira ngo ikibuga kitancuramana, ariko nyine politike z'ikintu nacyo kintu ntazigera njyamo kuzarinda niviriye ku butaka bw'isi. Nyine nayibona wenda ishobora kongeraho ingaruka n'urugero ko politike ishobora kukugeraho ingaruka utayigiyemo. Ariko jyewe n'uwampamagara ngo ujye kuba meya ahantu aha nahita mpunga ahubwo igihugu ari cyo. Nta nshingano politike shaka ubundi se wabishobora oya karakteri yanjye yabishobora ariko najya inshyi ibintu imihigo iriya hariya ni ugushyiraho inkoni njye nagarura ikiboko tsiriratsirye ntawe ku buzima umuntu akambwira ngo urumva ngo byagenze gutya cyangwa ngo umuntu yahohoteye umuturage vuba ajya umusoza direct nta mahirwe ya kabiri najya ntanga kandi muri politike mbona abantu bagira gutya umuntu akagira gutya n'iminisitiri agize gutya bakamwimura bakamujyana ahandi bakomeza bagoragoza none se ubwo waramba nyine sinaramba niyo mpamvu iyo karakteri politike nayifite sinaramba kuyobora ni impano kwanza ndavuga ibijyanye na politike kuko ngo ibya siporo ni ibintu byigaragaza ariko nka politike ikintu kiri siyansi inegizagiti bisaba ubushishozi karemano none se abayobozi b'umuzego zitandukanye bahisemo siti radiyo 88.3 mwigaragaze mukomeza muyobora neza abaturage nyaboneka kuko niba ari ikintu kibabaza niho kubona umuntu warenganye hari umuturage urutse kunganiriza uburyo afite umwana mukuru uwo mwana mukuru yakoze icyaha arafungwa imyaka itatu ariko avuyemo bamusaba kwishyura kandi ubwo yamuhaye n'umunani niba ari umunani umugabane we umuntu ziko byarangiye bavuze bati umunani wabahaye umwana ntago tuwemera ubwo turashaka kutwara uwawe ego ko kandi umugiye inama ni wowe uzajya ku nzego ziko imyaka yafunzwe imyaka itatu uyu ariko agomba no kwishyura hari ubwo ufungwa akanishyura nyine ndumva yakishyura mu bye ibyo bidahuye rero niho hari ari urujijo ubwo nyine umubyeyi waramwishyurira umubyeyi yaramucukije cyane ni gatozi umuntu yakuze abaye abaye ubu ngubu ntabwo ababyeyi banjye bazambazwa ntibakagombye keretse baguhinduye bajeyi ariko imyaka wageze niyo ubukure ugomba kwimenya Ivan Basso yavutse 77 muramuzi mu nyonzi wari ukomeye cyane umutaliyani nigeze ko ari uwa mbere ari mu basprinteri bano banyanyagira hari abantu buriya mu kunyonga igare hari abantu b'abahanga mu misozi baterera kabisa akenshi burya hakaba noneho n'abandi ahantu ku murambi hareshya abagenda nk'icyogajuru Ivan Basso yari muri urwo rwego yaratereraga cyane ariko mbere uko basenya stade ya Dublin ya Lansdowne murayizi ni stade Lansdowne Road Stadium yiri muri Irlandi Dublin umukino wa nyuma wahabereye wa rugby ku munsi w'2026 yari stade ya rugby izwi cyane nk'uko tubona za Twickenham ni nyinshi cyane zigiye zizwi kuri ino mikino abantu bagize anniversaire muri benshi bafite tariki 26 turihuta cyane kugira ngo tuze kubona abasportifu se turabasoje banze barebe niba hari Danny Welbeck yavutse muri 90 tariki hanyuma hari Aaron Wan-Bissaka hari Wesley Morales hari umusore witwa Manolo Gagliardini uyu ni umusore w'umutaliyani wakiniye amakipe nka Southampton hari kandi Gabriel Paulista uyu musore abantu baramuzi muri Arsenal uyu nawe yavutse kuri itariki hari uwitwa Junior Stanislas uyu nguyu De Gea ni umuzi yamuteye koroneri yijyanamo hari nabonye Faruku Mia Muganda nawe yavutse yakoze izina muri aka karere Faruku ndabona ari abo ngabo umuntu yagarukaho abandi bavutse harimo na Mutabazi Yves Mutabazi Yves w'umukinnyi wa muri volleyball kirenga asugaramo mwoherereza impano ati kuko yagiye gukina hanze bamuhaye kontra y'ibihumbi 50 by'idolari mu gihe cy'ikinamikino kopine nde ibihumbi katari bike Kayitesi Sheri wese ni Sheri we Kayitesi turi kubitohoza neza ni abantu mwe mwaretse kuvangira umuntu wese ko nawe avuga ko yariyo ariko se mana yanjye nawe ko namufanaga hariya mu mikino umuntu wese nzamfana none ubizabirangira uko
agenda mutumaho wita Aline Kirenga bavukana sabe musha se harahakuru Kirenga Aline ariko nubundi je ntago bya kuraho ko mufasha na musoza kirakira kugubita bura rero nugiye umugabo ufite icyazi kimenya ko nibinda bizi icyamitiriza arusa abantu niba kubita ikiro kuri ukabona abantu bose barakangaranya gakubita ikipe nka Cameroon akayikubita kukuyemo ibindi witonda yes namwe mwese Rose muto nibyiringiro Clementi hari Didine Mutesi Musabe Robert Jean-Marie Vianney Rutebuka na dusenga Imana Bosco Kwizera Adams na Iriza Aisha Kasim Ndayisenga ndetse na Efron Iraguha Kunziza Sirive na Twagirayezu Daniel Byarugaba Nicolas na Gigi Uwase na Keza ku mutima Claire Emmanuel Siongiro abo bose na Sylvie Isimbi ni Salo Stella Happy birthday to you. To them. Abantu bagize anniversaire rwose mu enjoying nge. Munwa bro kebia. Ubwo nabandi bavutse ninze Imana Filemon. Filemon. Okay, okay. Broke bi bagereho tunasuhuza bari bayigize ejo nawe broke ndumva yaramugezeho narayoherejo itapeke yake Pekinyo wamaze no kwinjira mu butoza by the way Pekinyo yavuze tumupira ngo ku kibuga nacengaga abantu ejo abonye umutoza wungirije amaze mensi muri rugende eh yagiye kongereza muhera Hassan bashishije oya Pekinyo yabonye nta macha baratsi broke warayimwoherereje amakarito rega akora ubuhanya bw'abantu barindwe wagiye ubwira broke ntibayibone ubwo naba taranyukira ariko Pekinyo twore tuvuganye mubaze yamvura urabona yamvura ikubya danger ni mugoro nari maze kuvuga no uta peke yake Pekinyo ndaza kumuhamagara mubaze nabo bagize anniversaire ushobora kubona nimero yangi karito ya broke beer inzoga nziza yifurengerwa mu burayi bwo hagati mu gihugu cya Poland iramugeraho 5% kuri concentration ibarizwa mu kicuro cy'inzoga bita premium bia zidatera umutwe zidatera hango vaza zidatira icyo zigutwara zirayunguriye neza cyane muri kanete no mu icupa abacuruzi benshi mushaka gucuruza broke bia ukanunguka kuko ari urwunguko pe werangura ikarito yaguranguza 25 iranguza 21 uhagarare broke ku isoko ku iduka kuri centre iyo ariyo yose muri iki gihugu uhamagaye zino nimero ba rwose barahita bakwemera bahagararira imibuze rukandwa 8 1581 5 1 84 Yo ni block bia. Ari nguru twanaheraho. Kafu bafite inama uyu munsi. Na Olivier niho ari ikerezo Perezida Federation y'u Rwanda mupira amaguru. Agomba kuba ari yo. Yatangiye saa 3 i Cairo en Egypte. Uyu munsi ni inama ivuga kuri byinshi itangiye mu kanya saa 3 ubwo ntagihindutse ndaza kureba kuri YouTube channel ya Kafu ndetse no kuri www.kafuonline.com. Iyi meeting yewe na Dr. Patrice Motsepe umwe mu bakire bo mu butaka bwa Afurika mu 10 ba mbere ko yabaye n'umunyafurika y'epfo ya mbere uwo mwirabura utunze 1 billion rands uri perezida wa CAF si bofre wa Sirire mu perezida wa Afurika y'epfo si na mafosa rega ibisabirana ariko bagiye mu Rwanda n'Ikinyarwanda twasanze ni muramu wa Sirire na mafosa abantu baherwe cyane mafosa se n'abataraza n'uko umwe bakire bari bakomeye cyane uzuko ari VC wa MTN yari bisi sikuna bari vice chairman sikuna byita ariko inuko ngo yari deputy CEO wa yose ari abantu baba afite dollar jean liquide ubwo rero cyarevuze iyo nama iraba hari byinshi baza kureba ngo budgeting ibisanzwe amaza infrastructure bari ku kibuga bya Afrika imwe na bimwe byananiranye mu bihugu bitagira ibibuga programme yo kubidevelopa yagenda ite ibintu nk'ibyo calendrier ya FIFA bayihuze ni igikombe cy'isi ni bya Afrika kugira ngo utazajya binyuranya byose bayi babirebaho ariko ikini ni muri ibyo niyo bita Pan African CAF Super League nama yatangiye maze iminota 7 okay nibyo navugaga saa 3 Pan African Super League ubu bare muri introduction ine iburayi ananiranye amakipe azakina Super League hano bashobora kuza kwemera ngo agende atekereza niho bigana kuko amakipe muri Afrika hari ikibazo gikomeye cyane n'icyo bita gap ikinyuranyo hagati y'ikipe n'indi cyane no mu mashampiyona kandi ukabona niko bimeze nk'iyo urebye APR ukagera nyonda tuvuge na Gicumbi ntibihura ubundi nuko by'umupira bihuza abantu ariko ubundi ntago ba mu buzima bwako byo kuba bujya kuza ano hari ihurizo kuko nabyo ni nawe projet Perez yari afite na amakipe yose iyi CAF Super League rero babona ari bwo buryo bwonyine bwatuma Champions League ya Afrika
cyangwa se amarushanwa ya Afrika aba attractive ku buryo yakura no umuntu akara kuri televiziyo yareba uwo munsi biragoye kugira ngo era hiri nubwo akina Wydad de Casablanca Stoke City yakinye na Arsenal kugira ari champion abamwe abandi ari finali ya Champions League ya Afrika bose bareba champion yabongereza exact aho rero niwe bashaka kugira ngo barebe ko Super League nicyo iyo namiza kwigaho urebye niyo ngingo nini initezwe ko tukeneye outcome kiza kuvamo nka resulta ese barayemeza Super League niba yemeziza akinwa nahe makipe ese kwinjira muri makipe zaje bisaba iki nk'abantu batari basanzwemo badafite izina tuvuge za Pe na za Rayon na za Ice Kigali ka tuyibare nayo yibara muri iyo context bo bazagera bazabona amanota yo kujya muri Super League bati ese kwinjira muri Super League byonyine ubwabyo biguhiye garanta amafaranga kuko babonye ko bikuva ko ari ama miliyoni na miliyoni byonyine kujya muri Super League byonyine kwitabira nuko kuba wajoye kujya muri ariya 10 na azaba ari amafaranga y'umurengera tutitera no kumwanya wabona mikino wakino amakipe ashoye gutravelinga bitayavunye icyo kintu rero cya Super League ni umushinga ukomeye mbona wananiranye burayi iri kugiye gutangira muri Afrika ntabwo wananiranye burayi ahubwo ntabwo bawanze kuko noza kuwo mugisha ni president Gianni Infantino wa FIFA kandi koko arahari niwe wewe washyize umuntu washatse kuzana muri Afrika ntabwo ari burayi wananiranye ahubwo washatse kurwanya ariko n'icyo kintu bibaza ariko ko sanje ya kafu idasanzwe abantu babyumve ntabwo ari isanzwe extraordinary izo ngingo umva nazo ntizisanzwe oba aka kanya nyene samunani ariyo sasita ku isa ya kiga samu sita ku isa igenga izindi samunani ku isa kigali harazo ku kigano n'abanyamakuru kivuga ibivuyemo ni inama isa nka hari express waruvuze ko umushinga nari mvuze nti umushinga wazanywe na FIFA bamwe bashaka kushya muri Afrika kugira ngo ari utangire nkeka ko byanze kunze nubwo ni burayi iyi Super League nubwo iryamye ariko ushaka kubizina izagaruka mu yindi shusho gusa wende kini sinzi nabaza kukiganiraho nibijyanye n'igikombe cya Afrika ni kisi wari wabikomoje bari biganira ku myaka 2 bari mu biganiraho bose bavuga ati ubusizi gahunda dushaka kuza kwibona Afrika ari iteye mu ba mbere mu kwemeza ku gikombe cy'isi cyangwa mu myaka 2 ya nama ndabona mugabo Olivier amaze kugaragaza ko hari rwose barimo gukora tendance barimo gukora noza nyene barimo gukora presentation ibihugu nka Madagascar na Kenya nibyo bimaze kugaragara ko bidahari kinyarafu yarafunze arafungurwa kuri peri aho ngaho afite ibintu byinshi aka kanya ubone bwo bamaze kuhamagara u Rwanda rwose Olivier arazamuye akaboko ati je suis présent ni Kairo mu Misiri ahaza no kubera undi ikindi kirori cyo kwizihiza ukuri y'imyaka ntaramenye umubare neza ndi kuyishakisha muri zino nyuguti zindi imbere ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu Misiri rimazeho umupira ugezeyo centenary Egypt Football Association centenary celebration imyaka ijana abanya Misiri bo baho ariko uziko wamugana ni Misiri n'abazamani uziko Misiri ari mu gikombe cy'isi cy'igihumbi 1934 cy'isi ibaze urumva ro kugira ngo ujye mu gikombe cy'isi umupiri wanyu bumeze ute uba hari ukuntu arusanzwemo ubwo rero Misiri irizihiza isabukuru y'imyaka ijana uyu munsi turi kwa kangahe uyu munsi turi ku itariki 24 oya ahubwo yarayibaye ibyo birori byari bibaye kuko abakinnyi nka ba nabonyemo ba Eto abitwa ba kandi ubwo na Motsepe na Infantino bitabiriye icyo kirori perezida wa FIFA n'uwa CAF ntago bahabura hano nkanga ubwo rero bakinaga ndetse abandi nabonye ni bandera Wael Goma uramwibukamo mu defanseri Etofis Samuel Hadari byari birori byo kwibyabere ahantu bitagiza giza abantu barahaza igenera nahageze ni ku mapiramide bya bintu bafikinguragamo aba farao ibi ya mitemeri yo mu Misiri ni binini cyane ni giza wenda ngereranyije wenda nk'umuntu utaribonye ifate nkaho uri Nyabugogo ari hasi ubwo ngo guhareshya hose ariko no rurebe mu Kigali birareshya neza ni copy paste ariko kikaba ari ikintu cyubatse mu mabuye ni kinini cyane urareba ntuhaheze hejuru niho rero byabereye aho giza bavuga bati Misiri twubahwe imyaka ijana y'umupira w'amaguru hari abantu bagiye mbere pe ndagira ngo mpite mbabone mu ndebereza yirahiriza abayeho ryari El Ahiri cyonzi cyo se yavuba ko ni ikomeye cyane mu mupira wabo El Ahiri inaka w'igihugu yari inatsinze ejo bundi kuwa kangahe 4-1 itsinda Simuha
arahiri maze imyaka 114 ep birumvikana tariki 24 zo kwa kane 1997 ubwo urumva centenary celebration ubwo byari bintu kugira ngo mvishe ko hari hano federasi maze imyaka 100 biragoye ariko natwe tuzayiselebura da mu 2072 ko museka mwego muzamuhari 2072 mana yanje yes ngibyo rero byari birana na kafu mu kanya turaje mu yandi makuru atandukanye dukomeza dushimira abafatanyabikorwa bacu batandukanye barimo Gifankus Limited societe rukumbi hano mu Rwanda ifite ubushobozi bwo kubaka ibibuga bya gome cyangwa seraba bimwe bikandika binepa ku mikino nka basket handball volleyball za piste za atletisme running track zo gusiganirwaho hano haba hatwikiriye cyangwa hakinirwa hanze nyina hadatwikiriye nibuga biramba ariko bihendutse mu kubyubaha nuba ngo niba ikibuga gisanzwe cyamaraga imyaka 5 cya basket kikoze muri sima cyangwa se ibindi bintu bubakisha ikindi cyamara nka 15 kandi kinahendutse kurushaho nabahanga cyane rero bakorana n'uruganda Guangdong rwa mbere ku isi rwo mu Bushinwa ni waruhagarariye babikoze henshi nko mu babikira hariya Iremera ruguru ya gare abantu bagiye bakareba bagera nko kuri School of Excellence ntari hari mu Bugesera mwari ibyo bibuga bimwe biri no munzu ibindi biri hanze mwarabibonye bikirwa mu mikino myinshi izoraba cyangwa si yogome byibuga bimeze gutyo umwana agwa no hasi ntagira ikibazo bityo akaba yazamura impano uko abishaka biba byakozwe n'aba bagwangidonge no bahakoze sutre tanse bako ibyo bibuga n'abagabo cyane rero nawe ushaka kuri nka directeur cyangwa se umuntu ushaka kubaka ikibuga aho bakikijyanye n'igihe ugane Gifankus Limited nimero yabo iroroshye cyane wabuyifashe kugira ngo n'ukenera kubaka ikibuga uzabitabaze kuri 0782 82 33 itratu na gatatu nuko bimeze nuko vyifashe tunashimira abitwa Yesphone muzi icyo bazobereyemo se Yesphone Hydrophone Plaza birumvikana ko ari ibijyanye n'amata ujya ukabona zitwa za Phantom 9 za Camoni 12 za Camoni 12 Pro za Spark kane n'izindi za Pouvoir gatatu n'izindi zose zibana zibengerana ariko akagira karushoko baguha garanti y'umwaka kuko ati nigira ikibazo muri uyu mwaka uzaze tubivuganeho se muzi gutandukanya warantandi na garanti aho ngaho ari mu rujisho atwikomereze ndivyo ngo by the way tunihanganisha witwa muri Katete Anisalama ejo bundi yagize ikibazo agwa hasi yari yagiye hakurya i Burundi sinzi ikintu yagiye gukora yo ariko yaje kugwa amaze iminsi rero amerewe nabi ubungubu ndabonye abantu barimo bagira ngo bamufashe yivuze muri Katete Anisalama umba sportive muri iyo kazi yanakinyeho yanabyinaga mu rukerereza ubumwe no minsi yari umubanki Anisalama benshi bamuzi yanakoze hano by the way afite ikiganiro yanakoze n'ahandi ari kumenya kera cyitwaga zirara zishyara ijoro ry'urukundo se urumva ashaka ko yagikwanye na mbere ye hagati ya no kubana Emmanuel Aimable na Anisalama none se yakoraga iki ari ahepfo kwa Kamanzi kuri radio ya Kamanzi n'icyo kiganiro nyine zirazishya ni Vestine wakizanye Liliane oya Vestine hakora rwubake nte oya ahanga zirazishya ara kuri flash niho Anisalama rero yajyaga abigisha uburyo na gahunda made in Rwanda. Mube hafi rero amererwe neza muri Katete Anisalama. Yo nabibwiwe na ubita Kayisa nabo ni wampaye iyo mpuruza. Ndumva nanjye ari groupe nabibonye. Dusuza bakomere Jean Pascal ejo azaba ari hano yigagaze ejo gatatu. L'Olympien Pascal bakomere aze tubanze tunyure muri za federation tugosore. Turebe bimeze bite. Federation ziba zihumye ziryamye ntabwo twe tuzabyemera. Tugomba kuzikangura federasiyo z'imfube nizikora neza tukazishimira cyane ejo munyenyanza kazi ni kuze Marceline bakunze kwita Teta yari yarongoye yari yagiye mu murenge we nitwa Muyisenge Jean de Barasinye banotazangira kubona ubwo Fabrice banotazajya babona abengera niriya nzowe bakifuza kubaza izina bamenye ko Muyisenge Jean de Dieu ubu ngo amategeko y'u Rwanda nkuko abiteganya yemeza ko ari we mugabo wa Nikuze Marceline bakunze kwita Teta abantu mwabanye nawe mwakoranye nawe rero
mumube hafi muri iki gihe cyo kwitegura muhango nyirizina wo gusaba no gukuzaba kuri 18 z'ukwezi gutaha ariko ubu byarangiye hasta la vista inkomi nabyo zajyaga zitegereza mu isenge Jean de Dieu reka kateta yabakuramo yo kwote abasore bitegereza gaseteta abo bafite ibyago kinuzi niyo mu isenge zajya yitwaza Imana rizabagure urugo rubagendekere neza intare na interforce murazi ko bazakina mu kicu cya kabiri deuxième division bazakina intare ni kamu kaderbi kumuteka mu kicu cya kabiri intare na intare na interforce itsinda rya kabiri niho bari kumwe bose bari banganyije interforce ndayiha amahirwe kuko intare mbona zigenda zisubira inyuma urebye ahubwo se zindi bimeze biti zindi match si byamagaje ejo inyagisenye bazakira Sunrise witwa Seninganga nyine witwa Sule wa Sule Paparison Sulemani nibi tsinda rya mbere aha ngaha numuroberekana bati nubwo arale si umukino ubanza se nubwo arale ariko turagaragaza urwego rwo kutwazamuka iyi match rero izaba ikomeye uziko nuko ari ko muri iri tsinda izi nizo zihabwa amahirwe muri match zo muri division ya mbere cyane iyo rero namagaje na Sunrise ejo inyagisenye akaza rero na Miroplast na Esperance ejo ntabwo izakina ubwo ntabwo izakina ugende na Vision FC iyo na za pepiniere zazamuye amaguru amaboko ugende na Vision ku cyumweru nizo nibwo bazakina Nyagatare na Alpha Akagera na Kirehe Rwamagana City na Impesa ariko Jafet nawe irakipa azayirekura yeye ariko iyo ni tsinda rya Akagera ubona nta cyerekezo ashatse akareka kagomba kuba umuntu bya rwose kazamuniga kibazo rwango ni binga izaka muniga rwose Jafet Siboma hari twese umwana Jafet musaza wibera hariya numwe masaza ngira ngo numwe muntu mukuru mu wayoboye umupira mu Rwanda niyo kipe bunona izajya mu kicyo cy'agatatu kwari mu myaka 48 Jafeti se hey Jafeti ntuzabone ukari 48 ari mu rebure cyangwa se mugufi ariko ngo ugire ngo si musaza ari mu myaka 48 cyane ahubwo se muri ngeze kwa mubwira ntese kufite telefone imeze nka 14 biragenda ubwo ati none se bya tubira bya byanyu birwa barebamo tugura kubona ayo masanje yagiye irwa ari muri ibyo bya WhatsApp ni bari WhatsApp uramba bari yego ahubwo se si ino mikino nimara gukinwa niba zatajya muri Treve ebe cyane uzafata akaruko se oya baracyakira kurenye nyizo kwa 12 susa mu kwa 12 ale Ale. Hanyuma wenda indi mikino uko nabonye ku Heroes United Stars bazakina Bugesera. Ejo. Ejo mu gihe Ice Muhanga. Oya. Interforce na nibyo. Na ni ntare giti kinyoni na Gasabo. La Jeunesse na Muhanga. Nabo no mukino ukomeye. Uzabera he? I Kigali. Kumena. Hakaza rero na UR na The Winners. The Winners. UR izakubitwa. Zayimena. Kuri stade Kamena niyo bashaka bayijyane muri ya stade bayitaga ngo ikikwere murambura muri ya Arboretum nyamara waboneje utunguwe na iwa harimo stade ariko ishobora kuba yarabaye ibirori gusa utakiniraho umupira byaneruka muri za 97 muri divizio ya mbere ba Kamonyo n'abandi bakiri mu cyiciro Kamonyo uzi ko yarindiye intare bambe kaminuza iri muri divizio Kamonyo yaje nyuma ariko ndamubibonye ari abambere bari bakirasa kirasare Kamonyo yamuteraga umujinya yakuraga imipira abona abadefense bakomeje kwitwara nabi igitego cyaza kuza nawe akigendera akakihora kikajyamo ari n'umupira ugenda buhoro agahita yizamukira rwose cyangwa se yatsindisha igitego atwara baro muri umuharira mukajya kumusaba imbabazi cyane ayo sigaye abahe Kamonyo Kamonyo muheruka kura muri Cote d'Ivoire iyo ngo sinza ntu yagiye ubwo rero tukaje turaza kujya mu cyiciro cya mbere turebe byinshi bigiye bitandukanye ariko n'abadamu bazakina ejo bimeze bite ejo mu cyiciro cya mbere AS Kigali izahura na Fatima Bugesera ihure na AS Mutunda Kamonyi na Ninyemera na kamace kaba makipe ajya kunganya kunye nka Alice bimeze bite ari Inyemera Gicumbi ku kimwe ari match imwe gusa ari Apayeri na Freedom Payeri na Freedom doga kenke. Payeri nizakira ari Kabuga. Shobora gutsinda. Izakira Kabuga iyi. Sa mutara mu muri Payeri murahirukana. Ashwe.
Ugana uti manager wanyu uti manager akuzize kintu ashinzwe tu ariko afite muri ya kipe afite ikintu ashinzwe yihe muri Payer nyine eh Payer ni ikigo n'umumenya ikigo kitwa gutyo ikigo ni ikigo gisanzwe kitwa Payer nacyo n'ubusanzwe eh ariko baba mu mupira giye kinini ubuyobozi bwa Payer bushobora kuba rwose ari ukuntu burabumva siporo bibamaze miki Gembaz kirashize imyaka irenga 10 baba mu by'umupira za Interesco rero bagaba ari tayari ni umwe umuntu batinyutse kugira ikipe y'abagore muri secondaire Eba kwa kubo ngu. Uwa. Apa yeri. Yes. Ngibijone rongu kwa du komeza na makuru. Ariko dushimira Gihozo supermarket. Ejo jete la. En direct. En person. Haramo Gihozo. Nadimi hivere ye. Imvura nda ihu ugama. Jari meze neza cyane. Iri amvura ya nijoro. Ya hatangira ku mugoro. Sa kumi ne bjeri gut. Tu suza batara mu mu Gihozo supermarket. Ameze neza cyane. No komeje nzenguruka montre jamije shandavuga ntangaha. Biragoye ibintu byose biba ntago yifata mu mutwe. Ntago yifata mu mutwe ni byinshi cyane. Kuko nabonye mu mafrigo ama cafeti, machine zikatinya mama ice box ma blender zirabagita ni blender arya. Zira za friteze bwo nyura mbono murongo wa machine zikora sosiso, mbono ndi murongo wa machine zikora maji nyinshi. Mbono machine zoze amasani nazo ziri ku murongo nyinshi, mbono byokezo byinshi cyane eva nka bikagira. Amashyiga ya kijyambere ndagenda mbonamo amakonjerateri, mbona ameza yo gukatiraho, harimo konjerateri ajya kumera nk'ibifirigo binini nk'amashambure kubyo bifite amarumu mindani binini cyane ku buryo kingana na kiruta groupe ya generator biro muri bizi ntabwo murabibona babiri mu kuvuga ngo uri nka hoteli nta burumva ibintu hoteli abantu baza kurya cyangwa bari byinshi bisaba ngo kandi ntabwo bura mu bijyanye na food packaging ntabwo ibintu ugomba kubibika hamwe bidafitanye isano ntabwo afata inyama zihiye ngo zibike hamwe n'isombe niyo byose byabihiye kimwe kwaki kindi kwacyo kuko hari ukuntu haba reaction hagati y'ibintu n'ibindi bitewe na intungamubiri zibamo n'amavitamine n'iki bishobora kwanduzanya ahubwo byari biryo bikaba byakereya uburozi reka byite gutyo acide niyo mpamvu babasaba abantu benshi mu restaurant basaba babagenzura basanga wabitse amata hamwe n'inyama bagahita bayifunga nubwo amata ari muri jerikani inyama ziri mu ishashi yazo ariko biregeranye muri firigo imwe ntibibaho ntabwo byemewe ntabwo mwe mubizi ni ukwirinda izo reaction zishobora kuza oya birabujijwe ni ukuvuga ngo reaction y'ibiribwa ishobora kuba ikintu kibi cyane ku mubiri w'umuntu niyo mpamvu kimwe kwaki niyo mpamvu roza konjerateri nk'ariya nahabonye konjerateri ifitemo chambre 12 chambre 12 12 baramubwira turumva aha hejuru hajya ibihiye ngo ni chambre 6 zo hejuru ugati hari umuntu ashobora kwashyira nk'isombe muri no room ukakubitamo inyama hari ugakubitamo iki gutyo ubona ukaza gukubitaho inzugi rero zifunze zose ugafunga bikabimeze neza cyane chambre 12 numiwe navuze nti Gihozo yashamuteye ubwoba abageni by'umwihariko rero namwe muhagere mubone ibishyingiranwa amasahani bajyanye n'igihe byiza bigezweho cyane abona amasahani meza y'umukara nkunda amasahani y'umukara y'umukara ajya kumera asa niyo niyo frati ujimije ngo nyine isa manini iriko meza cyane nandi ubwo yingeri zose ubwo nayo nashimye nimugoroba ibintu byose mwakenera mu mugani biribwa imbuto ibiryo byo mu bikopo n'ibindi byose bitandukanye Mugani Gihozo supermarket bafite ibikoresho byose bikorana na gaze ndetse n'amagaze ni mu marembo ya Kiye hara Kimironko yo mvuze ngo hari parking ihagije ntabwo ari ukubeshya kuno mu muryango ugana kuri Kiye kuko buri ahinjira henshi afite imiryango myinshi yinjiramo ni isoko murinde umuryango munini rero ugana kuri Kiye ufite parking zawo nk'amamodoka nka 50 ariko hari n'undi noneho ureba hirya nawe ugira parking oyerega hari igaragaza yiri gutambika kuri ya muhanda niho hantu honyine wasanga inzu ubona itari ku muhanda yigiye inyuma kugira ngo parking iboneke ihagije hari igaragaza igaragaza abantu mwese muhahari mujye mukagwiha mu Gihozo supermarket uzikuntu babiryoshye kubona nk'umumama mwiza arimo agenda aterurana ashyira muri ka kantu kabugenewe aterekamo agira gutya kubita umugati akaba ateruye mayoneze nini cyane zimenya ari American Garden akaba ateruye miba kubisemo gutyo agenda bikagezaho bikuzura ubundi agasunika cyangwa babasore ko Gihozo na za nkumi zikaza zimusunikira bagiye kwishyura ubona rero impimpi tujye twemera hari abafite ibiba ry'inkwi ni mu Gihozo supermarket marembo ya KA reka rero tuze dukomeza n'andi makuru kamanyo wasubira muri Australia
Ni hageze? Eh. Kamonyo yakandagire. Shime cyane Straton. Straton. Nonyereje ubutumwa. Ese mwabonye ko Ayireserasi yagiye kwiyahura ku rugamba no muri Ethiopia? Ayireserasi. Ayireserasi. Otari mino umutaza kwitiranya ministre Gebreselassie sorry. Ayire Gebreselassie rumwe ko asigamwa gamarato. Ni wowe urushatse kuvuga? Inyo warunchanze nyine. Eh oya Ayireserasi yari biwe umwami w'abami wabo. Ahubwo witwa Ayire Gebreselassie. Uyu Ayireserasi ni president wa komite olympique ya Ethiopia. Ariko twe tumuzi nk'umuntu wa mbere muri marato yatwaye marato za Berlin yatwaye iki? Afite imidari n'indi muntu 1948. Nimidari je ntazi umubare kuko yatangiye gutwara umudari wa mbere ari Stuttgart mu Budage mu 1993 atwara imidari kugeza ejo bundi ahagarika mu 2008 Ayire Selassie rero agiye kwigaragaza aravuga ati ntago igihugu cyafatwa ndeba no kuno niruka gato nziruka nka ninyeshyamba atureka nze ngi imbere mbayobora abo bantu uyo bwabivuze kuko na ministry wa Ethiopia Biavmed nawe yavuze ko nawagiye kwanze munyara agiye kuri front nimugoroba Nashaka gukora majab nk'iya wa Marshal. None subwo. Uyereserasi yaranago. Mu mwaka ushize yarafite hoteli ikoresha abakozi 400 barahomba kuko byarahiye ibintu bye. Byarahiye yarakoreshaga abakozi 400 mu mwaka ushize. Ayereserasi ariko arazwi cyane yatwaye amatabo ndi ntiyanahomba. Uzi ko zira za Marta Dobera kuragamo za miliyoni 2 z'amadolari. Uzi ko afite imihigo 31 mu rwego rw'igihugu cya Ethiopia. Uzi ko afite imihigo 27 y'isi. Yasetinze. Izo zose yagendaga zihemberwa. Niyo mpamvu hari abamufata nkaho we ari we the greatest runner of long distance. Nuko ngo bamufata wenda Kipchoge uko ameze bigaragara ko ashaka kuzamucaho ari kufasha abantu basiganwa hano hari hari Selassie yubaho. Ibyo rero agiye kujya ku rugamba rwose nawe yaraye bitangarije hari jazira namwiboneye kuri televiziyo nimugoroba bamaze tese nawe ugiye gutera ikirenge mu cya ministri ati yego ati nago twategereza ko ukapitali ifatwa ati twumvise ko bati Grey niba ari TFL TPLF zikurumvise babyita ari ku metero 200 hano hirya ni biro metero nana kwiruka barabasirikare gabano ba Ayireserasie abenshi bagara abasirikare urumva no guhamagara abantu kujya ku rugamba gusa agatanka abona ko muri Ethiopia nisha kuba bikaze kuko Amerika uri munsi nabongereza ati abarigendera abanyagihugu b'abanyamerika nabongereza mushatse mwava kare amaguru mashya muri Ethiopia cyane urumva ko ari ikintu babonye mbere yawo umusaza arabamaramo umwuka Ubwo noze nibaza uburyo ba PRF bakomeye naho n'abako barateye ubwoba nibaza uburyo inyeshyamba ziza zikatigisa Ethiopia n'abandi batubangira komeye naho nuko ngo bari barimo bari bayigize eh rega bari yabone ni nabo bakoze coup d'etat mbere eh ahubwo ngemba nibaza barakuyeho Mengistu eh abatigire barakaze cyane yabiri ishingura Ethiopia nk'igihugu cyanashoboka ariko numvise ko na za Sudani ngo ziri inyuma ya bosi wayo bamwita afite umugabo z'urugamba wabita de Bretion Gabriel Maiko iyo ni mubi cyane barahura ku rugamba rona Abiy Ahmed aramwisha na engine ndi chef w'umujyi uburi umuntu wese umwe umwesekesheje kuri station ya engine iyo ari yose yinjira mu mwari w'abantu babanyamahirwe bashobora gutsindira ibyo bitandukanye kuko buri munsi hari amakarita ya essence ya amayinite yo guhamagara amafaranga y'ishuri amakarita yo guhahiraho cash televiziyo za moto za smartphone buri munsi n'ibindi byinshi ariko akaba n'igembo nyamukuru byiza bari modoka nshyashya ntumbwe ko abonye hiparitse ubwo rero wayi witinda nawe mwishiza kuri imwe muri station za engine nawe utsindira ibihembo bitandukanye Ube shefu umuji ingeni with us you are number one kubwira amategeko n'ubwiriza bigakurikizwa mu kanya turije mu isadu itatujya muri championnat y'icyiciro cya mbere n'amarushanwa nyafurika ho APR nayo iri kwitegura urugamba kuri iki cyumweru cyakiramo na Berikane yageze no cyangwa iragiye yahageze okay ibyo byose se ya nkuru ya Rayon Sports bavuga ngo ntishaka kwerekana irahari irahari uritubwiraho mu kanya ubwo nitugiye no guheraho twumve byayo ore yo bakuziza iki murera we Uziri iki we murero Kutraba kunzi baye burya na tendira twagira turara tuyibyina atari ko tuyifana cyagira mu rusho rwa Afrika murero yararagiye ryoshyaga inzoga abafana bayo munakemera kagurisha igitabo kirukumbi yaratunze akazi kigali angahita nkwamo n'icupa
cyane cyo umuntu yari utunze igitoki kimwe koko mwuka kwigura imodoka muri Tom Transfers bazabaye no muri Expo muzasure stand yabo Tom Transfers akadomo rawa nimero yabo n'amacumbi meza cyane Tom Transfers mwubawe muri abagabo cyane imodoka bakuyeho 20% yaguraga 10.8 Tom Transfers akadomo rawa twinjye mu isaha dukomeza Harabura amasegonda make ngo saine za mu gitondo zigere. Ohereza amafaranga hariho hose mu Rwanda ku buntu. Kanda akanyenyeri 500 akadirishya woherereza abawe. Ariko man, kuki utajya wemera ibyo mubwira? Oya reka uyu mugabo dukize. Ni wemera. Umva, niko watumaze impaka. Ngo ariki yakibazo. Umva, tubabarira tubwira himana iba mu kirere. Nako ngo mwijuru cyangwa iba hose watukijije koko. Lelo mbabu ijukuli. Ibyo nanjye rwose sinafa kubimenya. Eh ntabwo ntuye muri zikali. Ayo se. Ngo tu. Uyu nguyu. Umva nuyu da. Uze mbuwa dufashije koko. Gusa hari chonzi kuri Airtel kandi cyabagira mu maro kurushaho. Ee. Ni iki kisi Yes dokumeza tu fasuzu mfana bita Livers. Livers wa Liverpool hano mu Rwanda sinzi ya fana ariko nzi ko Liverpool ahamya ko azayigwa inyuma. Kasuze na Pipak pass nawe uri no mfana ukomeye wa Liverpool. Afana ba Liverpool ariwo nzi umwe. Yitwa Inosa. Inosa akiniye muri Real Sport n'umuzi uyibereye muri Beka. Aranadukurikiye cyane. Yubahwe. Yaravunitse ubu ngubu. Uza mungondori. Uza mungkumkano. Niti wungubu. Ebani. Wungu wali mumfune? Chani. Wali kwa richarakuli mashina kakura kazi kose? Oya wali murugu. Mbara mubazi. Inosa. Kwa jira hizi inosa. Achini mupira? E chani. Muri mukura. Muri mukura. Wano wamuse. Are. Kwa jira hizi inosa. Muri mukura. Achini rijasi. Nare yu. Ego narubwo arikiranije ubundi savuyemo se ubundi ahita ajya muri Beka Inosa shamba mbabwire muri mukura narebe imyitozo mana yanjye wesha uranamusebeje niba aribye reka turekeraho wonzi Inosa wakinaga waje muri za banki nuri ya wakina muri police none se ntago akinye muri mukura oya no muri reyo oya na reyo nayo yakinyemo wo muri police uvuga ninde Timaria Timaria se novuga Nasi nago yakinye muri mukura no muri Mariya yakarekanye muri police muri police Aha nyine ariko aho yakinye siko navuze aho yakinye navuze Nta nubwo yitwa twakira Yesinosa Yitwa nde Mariya ntago ari ku Nyine mbwira amazina ye Ako ndumva n'umwana wo muri quartier gutya uko nguko ariko Mariya niko yitwa Kubaza ko ntago yakinye batakinye muri police Dimaria Dimaria yagiye muri ariko ntago yakinye yaramunanije Kubaza nyine yayigiyemo Ariko ntago yakinaga nyine yabuze umwanya abari ba muri kumanya Kose abantu nyine babura umwanya mu ikipe sisibisa Ese ibyo wako umuntu aba yarakiniye iki Mukura nabwo sinzi niba Mukura niyo ntarisho ariko ngemuzi muri leyo no muri police Nyine ni muri police naho Ako nyine ibyo yitwa twagereye zinoso Nako yitwa ryo ndishuwa neza ni inoso Itwa nyitwa Habyarimana ahubwo ngiye Ah Habyarimana ego kumana wewe ujya kutubeshya Iryo ndishuwa neza ni inoso Umuntu ambe muri leyo Iryo ndishuwa neza ngiye ni inoso Muri murambeshya koko Yutubwira ko ari Habyarimana inoso Iryo ndishuwa neza ngiye ni inoso Dimaria ubwo hise tuma tujya gushakira kuri Dimaria ubwo bamureye ku Equity Bank hariya eh no ubwo ya akorana na Jujuri ndije ubundi muri Equity cyane ako namwe umva umva dukomeze champion y'u Rwanda aho bigeze ngereko mu bizikuri nushaka kumbwire nkwereke eh intoya shobote navuye yo ubaze Jujuri namusigiye nino numufana makazi barakorana hariya muri Equity uwitwa Jujuri amuzi tuyizere Donatien ndamuzi na Inosa Inosa njya ku nigeze kujyayo muri Equity cyane muri Beka ndewe ubanza umenya abantu uratumeshye uratubwira amazina tugasanga nge muzi muzi ariko ariko umupira muzi ariko umupira kina muri Equity na bantu yabaye kapiteni wa police igihe kitari none se si byo nyine nge nambi hakanye ko atakinye muri ya twagira Yesu rusabaye wari muri Equity yakina ya mikino y'ibigo akinana na bayirambo na iri je ndumva buri gihe naho iba yica yo nawinje muri kuri head coach uhita umubona gutyo kuri side y'ibumoso iburyo ni reception ibumoso ni habari mu bantu ba muri service ishinzwe gufungurira abantu amakonti kugira ngo byumve neza
kurundi ruhande abantu bari muri za cash y'amadorari hari yameze neza cyane uhasanga witwa Donatien Jojo nuko muransoje nakubwiye ngo nta minsi itatishize mvuye kuri hariya kuri cyane hari umunsi naje nakererewe hari nkaza muhita za muri studio niho nari mvuye nta n'iminsi ibiri ishize ukomereje ndaza kubimenya neza arabinyibwirira kikomereze turamuzi ahubwo twagira yezi no sa ngo twagira yezi muri esperance bararanye abazimo bashye toka shitani nta muntu araranye nawe nawe winsebya hangaga nararanye kuko nanga urame mu kintu ukuri usukuraho na mikoro yanyu ngo niho twanjye nararanye Oya nakinye no muri aperi ya wabavuga eh yanyuzemo wese no sosegeye muri aperi baba we unsoje nawe no kuri ngo ngo twararanye ko kununsebeje hano umeze nka wa mupadiri wagiye gusoma misa oya ariko si kuvuga izina ry'umuntu ari umumvaze nyine nuko ubihagararaho ubundi kintu utarishwa 100% ntugihagararamo oya shanje ubwiza ukuri rero padiri hari imenya ari save agira cyo hari umukobwa mwiza ruraho ngaho padiri bafite ikintu babibanye na kibazo ari cyo uzavuga izina ry'umuntu hano urivuge nabi nge nzakubwira ibyo mwakoze nanone nongera nuko nzavuga ko mwararanye nzagusoza uzanditswe na Marita mwese njewe nago nanuko bidagobe yararenga ino padiri nabwo mwumvise nanuko birarenga ino saa isigaye namusoje uko yanditswe na Marita ati nako na Mariko umva ngo ubwize ukuri uri murambeshyira uwo muntu sina nta n'umuntu araranye nawe kwanza reka nsoze na Pazo Pazo arambwiye ati yakiniye Kiyovu polisi na aperi Kiyovu ahubwo ni muri Kiyovu niho yabuze umwanya oya no muri Kiyovu yakinnyemo ariko ntabwo nafashe ama ekipe se mukire ku murongo wabanje kuvuga rero kandi ntayo yakinnye yabivuze njye niwo muzi wari waza mu kimwe esperance njyewe muzi muri esperance aniza itwara igikombe buretse hari umukinnyi ibaze ko tukurushe formation ze kandi oya nago muzindusha ari umusore wa Kimisagara witwa twagira Yezinosa nibyo nkuko Faba bivuze wazamukiye yavuye muri Esperance ajya muri Rayon Sport ariko birango ndakeka ari ya Rayon Sport ya mbere ya Robertinho ira Rayon Sport oya bayipfube byaranze nawe yabayeho nabwo yatinze muri Rayon suze cyane pazo umva umugabo ni muberekira wabaze emera kutsinzwe nago natsinzwe ndiwo navuze ndamuzi umugabo ni uwemeriko zawe nago natsinzwe ndiwo navuze ndamuzi neza Predance no mufana wa Rayo uwo navuze ndamuzi ni imakanya Rayo Sport iri mu matsinda yari ifite umukinnyi witwa twagira Yezinosa ati nuko wenda voisine arimo kubisobanura nabi ariko yari ahari muri Rayo none singe sinavuze ko yakiniye muri Rayo ahubwo nuko wenda weho ari we wise Di Maria kandi njyewe nje namwise Di Maria oya nyine bavuze Di Maria uvuga twagira Yezinosa utangira kuvuga abantu batabayemo ariko nibyo rero mureke ibyo bintu ibi bintu tunarije twagira Yezinosa ndamuzi yambaraga ndakeka ari numero 16 yaravuye muri Esperance tubiveho rwose ndiwo nasuje ni Inosa kandi arimo aranyumva abandi reka nukwereke urebe niba yaba ari uyu nguyu noneho tugufashe kubibona neza uri muntu uramuzi uwo muntu nawe nzi uwo ni Di Maria uwo muntu nzira nawe oya uwo ni we wavuze se wowe uwo voisine avuga we twagira Yezu wowe wavuze uwo nguwo se basi ni umukashi yahari hano ruguru hehe se kuye bank iyi ngiyi nyine yo hano ruguru duturanye ya be wowe kibaso iyo mwavuze se ni yemwe uyu voisi wowe wasenye amazina ari babiri oya mva reka mva mbabwira ikintu Di Maria uravuga ngo yigo oya mva mbabwira ikintu kimwe sibyo kandi makazi buretse na njye navuze tereka nsuze Inosa mvuga aho yakiniye mvuga n'amazina ye atakinye ariko buretse mvuga nahakora ariko wavuze hari atarakinye mu hano ariko wabayuretse kugira turi kukubwiza uko none se ntabwo yikije akinye muri mukuru umwe waretse se nkavuga aho yaho navuze navuze Rayon mvuga mukura mvuga na Esperance mvuga ko akora muri Beka ibindi rero njye wundi simu nta mukura nuvuga umubaze uti niwe muziranye amavuze ati mukura akoresheje avuze kutanahaza Oya rwose njyewe nziko yahanyuze ibindi nabyo mutajya gukina yari muri Rayon Sport uwo wundi rero wanyu mushaka kwamamaza hano njye simuzi uwo nguwo twagiye niba utazi nawe nzi umva nawe nzi nawe ahagaze hano nabibwa ko nanamuzi ntabwo ari ngombwa ariko ngo mumenye ugomba kumumenya oya ntabwo uri muri firi tugomba kumenya abantu oya yakinnye njye narareba umupira rero uyu ni uwejo bundi uzi ko avuye mu kibuga nta n'umwaka aharushize ko rutaravuka
njewe uwo nasuje urumva nuwo nasuje kandi aranabizi anabyumvishije twari tugiye ngo nasuje umuntu utadukurikiye ubaraka giye kutujyana kubijyanye na Rayo irashaka ngo kwerekanwa ngo gute ya no kuba ngo abantu bazi ko RBA yerekana imikino ya championa byose bije nyuma yuko RBA sinyanya amasezerano na StarTime bagashyiraho televiziyo yitwa Magic Sport TV izajya yerekana imikino ya championa. Rayon Sport rero ngo ishobora ko yararikandagiye ko iyi StarTime ndetse na RBA yihara agafaranga baba barakubise Ferwafa. Kaba ati nitwe twerekanwa cyane mikino kuko ndakeka imikino ya Rayon Sport yose imaze kwerekanwa muri no sezo. Ati uretse umukino umwe wa Rutsiro. Ati ni gute ari twe mwerekana cyane mukaba mwaraca cyifaranga twebwe nta kintu turi kubona. Rayon Sport rero ngo ishobora kuba yabwiye Ferwafa ko mu gihe baticaye ngo baganire nabo bakoba habwe ko iryo faranga nta ntabwo arabezo nyaruka kandagira ku kibuga Rayon Sport yakiriye umukino niko rwose ngo niko amakuru ahagaze gusa Ferwafa nayo ngo iri tayari kwicara na Rayon Sport bakaganira oya ne bayiha amafaranga cyo bicana Rayon oya ibyo ngibyo ntande ma ekipe urumva Rayon Sport niyo yareze ikibazo izindi zidabyo zise ushaka ko ari kwa kundi umuntu aba yisonzeye akaba ari bwo yibuka ba muri Midene urumva ubwo rero oya na ibyo bintu bimaze imyaka ingahe ku buryo babyibutse uyu munsi oya StarTime na anuza basinyanye ryari none se harumwe se ejo bundi eh ni ejo bundi nuko uvuze ngo nuko umuntu asonza ngo akibuka bamufitiye amadeni ibyo bintu byabaye ejo bundi urebye umwaka ushize rero amakipe yaratuje kuko nyine yabanaga ni arabe yerekana nta kintu cy'involving amafaranga kandi umupira wacu kasambungu yawise ubure twabara mu iki none se tutabeshyanye ni gute amakipe ujya kuyerekana atanabizi mutana yaganirije nibura ngo mugire icyo mwumvikana nubwo ngo amakipe ntacyo avuze se imbere ya federation nicyo gihe ahubwo sugiye kuyerekana we ayo mayikipe ujya ugiye kuyerekana byo vazi uyu munsi uwe n'umwarako kugira ati vazi ufite telefone yawe ntago ngiye guhakana ubye ibihumbi 50 by'amadolari wabyanga oya uzi kintu nange kuvuga nago isu cyumva ahubwo isugera ngiye vuga ugiye kwerekana uwo muntu yaje kuko hari abana agiye kwerekana abo bana agiye kwerekana ndumva wabaha agaciro nago njye mvuze ubyerekana nayo nshatse kuvuga uwo muntu nagaze abazi ko abo bana agiye kwerekana aribo batumye aza Olivier azaha agaciro harimo no kumenya uburenganzira bw'amakipe kubera ko Olivier azi neza n'abanyamupira muri rusange bose bazi neza ko ibintu by'amafaranga avuye mu muri image right byo kwerekanwa nicyo cyonyine kuri Manchester United hari iburayi nuko dufate Barca ntifite stade y'abantu bahafi 100,000 uyikuriyeho image right ya televiziyo wabuyishe ntabirangiye no yago huzi ko hari muri Espagne Real Madrid na Barcelona amafaranga ajya bafata n'amakipe avuga ati aya makipe baya amafaranga menshi ugasanga afata byo 50% ya image rate right niba hari ikintu cyabayeho kibi kidashoboka kidakwiye n'ibintu byo kwerekana umupira niba nta kiguzi ku makipe babyihorera babikuraho kabisa ntahagere akaguma mu rugo akaryama akariguma mu rugo nta bindi ibi ngibi kuko uyu munsi ni championa ni gute StarTimes muri Kenya itanga miliyari na miliyoni 200 bya Uganda na Uganda bikaba usibye ko bya Kenya byo mu kanya baromaranye imyaka ariko ndaza kureba impamvu bayiseshe mu kanya nijoro muri mugoroba ariko amakuru yasohotse ariko baromaranye igihe miliyari imwe na miliyoni 200 bagatanga amakipe yo muri Kenya uzareba amafaranga ahabwa nuko ngo imwe ntibuze at least miliyoni 100 ndi kubibara muri kadira amanyarwanda ko ni miliyoni imwe n'ibihumbi 100 n'ibihumbi 200 by'amadolari na Uganda niko bimeze mu kipe 16 urumva ni hafi miliyoni 100 kuri buri team ibyo ngibyo kipe uyerekanye nta kibazo izagira utayerekanye nta kibazo cyo kuba afite agafaranga StarTimes ikagenda igacuruza yo ibihumbi 8 kuri abonema y'umuntu ushoboye kureba kuko niyo ibya nibyo kugira ngo urebe match bisaba kuba wishyura ibihumbi 8 iyo igacuruza ariko ikipe ntacyo zabonye ahubwo niho ruzingiye ese ubwo umupira uzagira agaciro ryari ne usibye ko nanone hari ikindi kibazo respon niyo kuko ibivuga ariko abandi banyamuryango bameze bate bari he barimo kurira bari mu ntambara zitari zo za ruswa ku basifuzi n'ibiki bidahuye ariko ntibari kureba ibyuba ku mupira akenshi amakleb ategereza ko ari umuntu uzavuga kuvuga ateka dutegereje turebe wenda Rayon Sport yagira ikiba yizatera imbere kuko Rayon Sport ntabwo iri fana akenshi ku kintu kitagenze neza uzasanga ariyo yabaye yateye ya mbere mu kuza kuvuga ati iki n'iki ko nayo bizi neza ko abafana benshi ari abareyo ubundi amakipe yose uko yakabaye iyi diru ya kayanze complete hose bagasettinga bakavuga ngo kuko StarTimes kuri abone 800,000 abantu bari mu mupira ndishuwa ko itazaburamo amamiliyari n'amamiliyari
Satemu ifite abakiriya barenga ibihumbi magana. Ejo ubundi kuri match ya pay. Wewe ubwiye ya pay baburetse bazindangiza iki kintu. Baburetse bazindangiza icyo kintu. Abarenze ibihumbi magana. Dufashe ko nibura kimwe cy'icumi cyabo cyaguza bonema. Zagera hafi ma miliyari. Ni gute gukuraho miliyoni magana atandatu. Ugahereza amakipe. Baba ndi bagiye gutuma ubonera cyo. Mugasinya na contract ifatika mukamenya ngo nizo miliyoni 600 kuri sezo ya broadcasting right mu myaka 5 wenda. Icyo ni bora kiba kigize. Icyo cyaba ari kimwe. Ikinywaje nacyo kiri mu mpira nabyo ni ubusa nta mumaro. Ni miliyoni 63 niba nazingahe ku mwaka. Nayo amakipe izakabyiza abona nk'eshanu. Ibyo nabyo nta mumaro. Amakipe kuba yakwemera ko bati twebwe ntabwo dushaka uyu mutera nkunga. Nta ruhari babigizemo babonye ibintu bisinywa miliyoni 5 koko ubu nizo mukura ishaka mu mwaka ubu nizo cyofi ishaka mu mwaka koko kuri champion burya bajya bavuga ngo ni bya bindi mu rwego rwo kugira ngo ugumane nyine tuvuge nkayo kubara izo miliyoni zidafite icyo zakumarira wakwemera ukasurviving ukabaho uko ari wimiriye amakipe akemera n'ubundi broadcasting rate nta kibamariye kuko arabavuga bati urumva no kwerekana match biravuna kwerekana match ntabwo RBA ibivuna abantu babyumve neza nakazi nizo nshingano zabo ariko kandi barabicuruza baramamaza muri byabi nuko ngo uyu munsi abantu babona tureba kujya kuri Super Sport n'urugero tureba Premier League Premier League ntabwo nuvuga ngo Premier League si ya champion wangiza turi kurebaho Super Sport iragenda ikishyura Premier League tuvuga nuko ngo yo ishobora kutishyura Premier League ikishyura BT Sport cyangwa Sky yaguze uburenganzira nyirizina ikabaha miliyari n'urugero ebyiri z'amadolari cyangwa z'amapawundi yizibahaye Super Sport ahigaruriza nibyo ndi tubona inzoga basuka tubona amatelefone bari kwamamaza nazaba yamuhaye noneho miliyari enyebo biba byakubye igiteranyo cy'abaterankunga bari hariya nuvuga ngo rero bafite ubundi buryo bacuruje ntabwo bari ukuvuga ngo ni igiciro kiri direct bikaba rero umwaku n'umwanda kumva ko noneho twebwe aba broadcasting ngo nibo bahabwa ahubwo amafaranga satemu zino uvuga ngo aho kugira ngo iha amakipe iraha broadcaster muri kubyumva umupira wacu ukuntu ucuritse aho kugira ngo RBA iha amafaranga satemu ziha amafaranga sorry RBA iri kuyaha RBA niyo yabahaye miliyoni bari bakaga ahubwo yangiye aha amakipe yes umva ukuntu bibabaje abantu barimo gucuruzwa batabizi kubera ko bari abanyabwoba bafitemo babandi ubujiji ntibazi iyo biva niyo bijya ibyo bintu barimo abandi babirimo nk'ikigare cyangwa ibiri politiki ngo ni kipe z'akarere ntibazi iyo biva niyo bijya ntibazi branding ntibanarebe ejo hazazaho umupira ko ibi bintu turimo kwica umupira wacu uyu munsi niba werekana match yishyurwa muratekereza kuzabona ubishyura kandi yumva ko tuvuge uyu munsi azamu yaza kwerekana umupira mu Rwanda yumva ko igashyiramo miliyoni 500 nk'izo yari yarashoyemo kuri sezo kandi yumva abawerekana bo bishyurwa deja ikajya yo gutanga yayo nako bishoboka none n'ikindi kintu kibabaje ikindi wenda navuga ngo nuko bijyanirana n'iki n'uburyo ki sport muri rusange ibiyobowe cyangwa se uko ikoze no kuvuga ngo no kuragezwa federation iragejwe federation n'uvuga ngo nzaza ndi kanaka bampaye umugati no kuza kwicara wenda kwiyo ntebe ariko hagatase kuri babandi bajya kunegosia amasoko ushaka kumva ngo miliyoni 200 kuba tuzana miliyoni 200 hanga ku meza twakumva ko bihagije ushaka no kuvuga ndetse akazi ngiye kuba nzirya pakazishize naha rero yumvise ngo miliyoni 200 ashaka kuba abantu bumva ko zabaye z'umurengera bakarekera aho ngaho oya uyu munsi nibyo nahoze mvuga twe twoze tuvuga ikintu cyatwakwitegeranya na Super League twari kivuze amakipe nadahaguruka ngo amenye uburenganzira bwayo ntabwo zigera atera imbere kandi biroroshye amakipe yicaye ku meza ukora amakipe 16 ya division ya mbere kavuga ati twebwe tugiye kwemera dukine nta mufatanya bikorwa cyangwa se intambwe ya mbere si niyo iya mbere ni ukujya kurero negosia kujya kumvikana bakagenda bakegera inzoga simvuga umufatanya bikorwa wangu mvuge kuvuga amazina ye ko ntabwo tumwamamariza ntabwo niba yanashyizemo na budget ya media ntawe ubizi ibyo bira ntabyo twamenye cyangwa abamenye ubwo birabareba ariko ntibyigeze bibaho official ngo nabyo bifite aho byanyerereye bakagenda bakicara ko bati niba umupira wacu w'amaguru mu Rwanda mushaka gucuruza tusetinze miliyari kuri sizoni muri izo miliyari kuri sizoni buri kipe miliyoni 70 z'imbumbe nta mpaka cyangwa se 50 da miliyoni 50 ubwo biraza kuba miliyoni 800 reka dufate ko arizo direct ku makipe nibura 50 miliyoni wavuga uti ni kipe mu ntara ya basareri wenda
kuko hari amakipe ahembe 5 eshesha turuva sareriza abazibonetse ugasigara wubaka ibindi nibura cyo kikaba kirakemutse so umufatanye ko rwumwe witirirwa ibyo bita naming right nkuko tuvuga ngo La Liga Smart Bank ifite yatanze iyo banke yitwa Smart Bank kugira ngo yitirirwe champion ariko siyo iyerekana bakimuka bakajya muri Star Times ko titwamenye ko matches zacu zica kuri Star Times nta burenganzira mu fitiye nkuko Star Times iterekana Premier League y'Abongereza nterekane Champions League uyu munsi kugitinyuka champion y'u Rwanda nuko itavuganye bara ibeshyigashyiraho match imwe bayihana ariko iyi y'u Rwanda kuko bazi ko ari gisuzuguro nta uzi ibyo ari byo bari kuyeka ubona abantu bamwe bari kandi ibyo bintu rugire ngo hari abantu barimo kurya ama miliyoni yabo bwa bati twabonjeje hariya nta uzi ibyo ari byo reka twirira ayo mafaranga abantu barahumye barimo mwicura burindi ntibabona sugurambira ko ubwo rero ba bantu biyise Super League cyangwa se championnat bakimuka bakajya no muri wa broadcasting ko bati ntabwo bishoboka miliyoni nke ni 500 500 zihuse ubwo ikipe wenda ni wayiha miliyoni 30 cyangwa 25 cyangwa 20 zisanga zazini twa twabugiza naming right ikipe nigeze muri 70 80 si ubuzima bw'ikipe kuri sezo koko tutagendeye kubihuha nibinyoma byaba Juvenal ngo yaguza abantu ba miliyoni 100 ariko ubundi ayo miliyoni 70 yatuma numusingi mwiza wo kugira ngo ikipe ibeho itandavura yakora rokare yakina itabura ku kibuga yahemba kirakito miliyoni 70 zikubita gicumbi urebe ni oya sinayo namukura ziyihe akarere ni gashaka gatinde kuzana yakobira kareba icyo giye bazasanga ari inyongera erega nizi za Rayo zikora rokuri Thomas zirenze ni yihaye miliyoni 70 gakubita hizikura hakurya fini haramunzove izaba yabibayeho neza icyo gihe rero urumva amakipe azababayeho gusa kimwe no mu bintu byahana abazinare ku isi biba ibi bintu biri kuba hani wacu abantu n'amahano ndiyo ndabivuga nta hantu uzabona umuntu yerekana match kuko yabyishyuriwe oya maze no kuyivuga nk'iya Tanzania no kuyamamaza ku radio urishyura niba uri radio ushaka kujya kogeza match kuko impamvu uri bwishyura waraza kwishyura miliyoni wenda y'amanyarwanda dufuka baje gute wenda ufate nka 1500 kuri match kuko nawe ufite wenda reka ndimo mfata ibikorwa bacu ufite super yaguhaye ufite igihozo supermarket cyaguhaye ufite Tom Transfers bafite no uza kuvuga muri iyo match amafaranga nuko agaruka nuko bunguka kuko nawe yaguhaye nawe ni Tom Transfers mukanyaraza abona umukira w'imodoka nuko ni nufo ngo ni habyita cycle vis ya ndiko byita cycle vis cycle vis biza bibyuzuza kimwe bisa nkaho kimwe nuko bimeze ari kubita ibyo gi no bwa mbere mbonye foot imeze gutya banyira yubona ubwo gaceceka bundi iki nabaye baje muri ibyo nabo perezida makipe hakose nk'umuvandimwe we Filia urabona ibyo bintu yana menya wowe rero yarabibonye uwe Filia urabona yamenya wiva naho bijya wese nka Filia wenda zanyagatari hari gusa kimwe no mu bintu byabaje mu sport bagwa ko byibura hari udufaranga duke yabikuriraga kuri YouTube mu kwerekana imikino yabo none abafatanya bikorwa banze ko imikino ya Rayon Sport izajya inyura no kuri channel yayo ya YouTube. Ibyo nabyo twabishyigikira. Urumva bo icyo bavuga. Rayon Sport urumve ko itabaho yonyine nka nyakamwe. Nyine urumva ibyo bavuga. Championnat ari ikintu kiba kitse. Ni gute mutwerekana nta kintu muduhaye naho twikuraga twegwe ndutwe dufaranga duke mukamuhabanye murumva biragenda bite. Ariko amakipe ashobora kugira gutya gasetting kuba ati twebwe twihaye muri iyi myaka ibiri. Nisi zaba zirimo nazo bakazemera ko nizizamanuka ariko nazo zizagira icyo zizagenerwa umunsi umufatanyikorwa wabaye ariko bakemera bakabaho n'ubundi iyo ni ubusa ayo amafaranga bari kubazagenerwa cyangwa bagenerwa n'ubundi azaba ari ubusa akakanya mu masezerano ahari nta cyabamaze bakihangana imyaka ibiri baba batarabona umufatanyikorwa gusa bamubonye kandi uzaga kavaringa bya bindi byose bahuye nawe gusa nubwo ndabisobanura mu buryo butandukanye sport ko ngiye maze kwibona ite mu buryo bumeze gutya twavuga ngo ni je mange ti mange ndarya na urya ni ko imeze magingo ya ngaya ni ukuvuga ngo usanga nk'ibituvuga aho perezida biteramo nama ariko baraza bagacicika ntabwo ari uko batabizi bo gusa ategeje ko azirira akantu nicyo ngicyo gihari rero sinzi ko bishaka kuzahinduka n'ubu ngubu nubwo wenda bimaze iminsi mikeya ariko se kuki Rayon Sport yabibonye mbere n'andi makipe atarayibonye yarabibonye ariko yarashishe bitanira akajisho ejo bwo iminsi yashize nabonye umutoza umwe urunayo bagi muri press conference kiriya cyapa cy'umufatanya w'ikorwa urarwengera yarakwepaga umutoza agakwepa tese ndajya kwifotoza kuri kiriya kintu twihari icyo baduhaye ntibyo se ariko nyamara mwiryo shyira hamwe
ntago bashaka kubihuriza hamwe bose ngo abiganire batanga icyifuzo cyabo. Urumva ko rero n'iki kibazo ibaze ko muri Uganda bashyizeho shene yitwa ngo iki? Ndo yibaje ukuntu bayita ariko hari shene bashyizeho muri Uganda yitwa ngo iki we? Iza yerekana championnat yabo. Nkuko bashyizeho iriyo. Bayishyizeho ariko bita batanga miliyari imwe nabwo ni miliyoni 1,200,000 by'amadolari. Miliyari na 200,000 y'amanyarwanda. Mu nyine muri federasiyo bijyanye na championnat nyine. Urumva rero natwe nicyo bakagombye kuba barakoze ariko bakavuga ati hariya kuko abantu baho ntibabizi ntibabibona nta nubwo nta nubumenyi bwabyo bafite nta nuzabivuga nta uzabitinyuka nge ndahamya ko iki kintu hari abantu bafite mayabo ntabwo byabaho ntabwo byakunda ko abantu bakeya sahubwo nubwo ngo nkizo miliyoni niba ari 100 ngashobora kuba zaranyuze hagati y'abantu nka batatu. Gusa ubwo reka dutegereze kuko ku masezerano RBA yari ifitanye na Ferwafa uko bari badusobanuriye nuko icyo RBA izinjiza bazaho Ferwafa nayo igaha amakipe. Ubwo nimba hari amafaranga Star Time yahaye RBA reka dutegereze ko izaha Ferwafa hanyuma na Ferwafa igaha amakipe. None si byo urumva byo byari bikenewe. RBA nije kwerekana match. Urumva ifite budget ikayikora. None se izaburima uburenganzira. Yo ikayakwishakiramo inyungu. Ikayishakiramo ifatanya bikorwa. Ngo nyumvira ngo abo tuzajya tumuri. Amasezerano no amasezerano. Aho ni andi umuntu agukubita mu gafuka kagwa amagi. Nangaye bazagenera pourcentage ijanisha. Niyo ni 30 kuri 40 na azagumana na RBA yo 40 naje kuri ayibaze ngo 40 niyo Ferwafa izagabana n'abayobozi b'amakipe na kwihesheje agaciro mugahesha n'agaciro umupira kweli mukagenda mugasesa ibyo bintu mukavugana bundi bushya aho binaneranye mukareka kwejeje bundi hazaza undi ko abantu benshi bari tayari inganda nyinshi zirekeneye kuba zabaho kubira umupira ni umupira ni nzira utakwepa ushaka gutera imbere bamwe bazabikwepa badafite ubushobozi bwabo abandi bazemo kuko ni ikintu gisigaye gihenze ariko ntimuzamubura ariko bihesha agaciro ngibyo ngoko reka tuve kuri icyo kintu twigire mu yandi makuru ariko tonze twikoze muri Hopline duka ri ranguza rikanagurisha ibikoresho bya siporo by'imikino yose n'iryo rya mbere muri iki gihugu. Abangaba rwose n'ubukombe hano mu Rwanda bararanguza bakagusha na detail rero ugura byumva ko igiciro kiba kiri hasi cyane. Aba rero batuzanira ibikoresho bya siporo ubwoko bwose ku bantu ingeri zose aba bakuru abana abadamu abagabo buri muntu wese urugera arimo abona igikoresho cya siporo kandi akeneye niyo yaba ari muganga wakikwandukiye hari uragenda bakahita baguhereza mafite ibikoresho bitandukanye rero harimo imipira yo gukina ubwoko bwose hakazamo imyenda yo kwambara ubwoko bwose amatriningi inkweto z'ubwoko bwose niyo waba ushaka inkweto zo kwirukankana niyo zaba ari zo gukina ebana godio nziza ubwoko bwose araburiyo cyane n'ibikoresho bya gym abantu babe barabibuze ari nk'umuntu ubushaka nko kubaka na gym mu rugo cyangwa se gym yenda yindi ya business baraza bakayigukorera bakagushyiramo ibikoresho byose kurumva babizi babazi ngo gym ikenera ibintu ibi nibi nibi Hopline Sports Ron munsi gato ya Besekafi murenge wa Nyarugenge ni munsi yahoze traffic police abantu barabona ahantu hahoze hazwi nka Consigo de Ford birafatanye kuganda kava cyangwa akajya kuri Ferouge zo kwa Gasasira bafite n'indi shami rero hano Kicukiro Sonatibe muri ya nyubako irimo kaminuza neza neza arahasi ku cyapa uhitiwe na Hopline Sport ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero 0788 3745 45. Yes ubutumwa bwagiye buza nabwo nabubonye nk'umutaramu Claude twabubonye ubwo avuga ati iyo kipe iri bwerekanwe muri televiziyo ibihita ibona n'undi mufatanya ukorwa noneho nawe yambara kuri za 70 twavugaga akiyongera nk'izindi senkani cyangwa yambara ikabigeze ubuzima noneho buri tayari bwenye abantu nabo nibo bicisha inzara ndakubwiza ukuri mu makipe. Yes ubwo rero championnat nayo ikiciro cya mbere gahunda ivuguruye imizite ino juru ne kubera ko igomba kubererekera. Ya gahunda ivuguruye nuko uyu munsi mukanya ku isaha isa 9 kuri stade ya Kigali haza kuba umukino uhuza ikipe ya Gorilla na Gicumbi mu gihe ikipe ya Mukura yo iraza kuba yakira ikipe ya Bugesera iraza kubitsinda Bugesera umbehe ya Mukura rwose ku isa 9 ku munsi wejo rero nuko yirya nkuko umuntu anywa nuko yisoje reportage ikintu kiryoshye kirya kandi kitagusaba eforu zo guhekenya cyangwa mukore ikeneye amanota kurenze ni makipe yose kuko nibanziriza ya nyuma biranganya ni ya nyuma ni ibitego byarutanwa hari
Ya ubwo ku munsi weje rero kono gahunda iteye nuko ku isaha y'isasta n'igice ekipe ya Kiyovu Sport izaba iri kuri stade ya Kigali ya kuri stade Amahoro niho umukino wayo ugomba kubera ikaba izakira Musanze hanyuma ekipe ya Rayon Sport ku isaha y'isaha 9 izaba yakira ekipe ya Gorilla na ya Etoile de l'Est sorry hanyuma ku isaha y'isaha 12 ikipe ya AS Kigali izaba yakira Police kuri stade ya Kigali Inyamirambo. Havuye imyitozo ya Berkane. Ya ni nyuma y'imyitozo ya RS Berkane izaba yakoreye kuri stade ya Kigali ku isaha y'isaha 9. Nuko ngo ukorero gahunda ya championa iteye hanyuma indi nkuru inarimo nuko stade ya Rubavu imikino yo asubukuwe. Ubwo abari ibyari imikino yari iteganyijwe rero. Imikino ingahe? Gose si mikino itanu. Umunsi hari ibiri. Gorilla Gicumbi. Mukura ugesera kumbe ya Mukura. Izindi ejo. Kiyovu na Musanze. Sa sita n'igice. Uwitwa Trump aje gukosora utamvukiye. Cyane. Ubwo rero nyuma yuko stade ya Rubavu ikomorewe. Responsa cyane sa 9 n'igice. Sa 9 n'igice. Abantu bazaba bari ku mahoro. Sa 9 n'igice. Sa 9 n'igice hazabanza sa sita n'igice. Kiyovu na Musanze. Nizimara kuvamo saa 9 n'igice ajemo Rayon Sport na Etoile de l'Est. Ngo saa 12 yore nyine na Sigali na. Patosi kugarashaka kwicara iyo. Patosi ufana Etoile de l'Est ari kuvuga ko ayikosora. Ubwo nyuma nyine yuko imikino iyo kuri stade ya Rubavu isubukuwe tariki 28 ku cyumweru. Sigali zakinira Nyamirambo saa 12 na Police. Ubwo ku kimwe rubundi nta mukino wari uteganyijwe ariko imikino y'Irubavu yasubukowe. Bivuze ko ndabona kuri stade ya Rubavu umustade umuganda Marini zakira Rutsiro ku saa 9 ku kimwe. Hanyuma ikipe ya Tenseriza bagiye gusura ikipe ya Espoir Irusizi ku saa 9. Niyonzima Olivier SF niyo mukinnyi wenyine uri suspended cyangwa utemerewe gukina uyu mukino. Amakarita tatu. Yarubagombaga kumuhana nandi hari ikintu yitwaye kuri ya match nahoze mvuga ntese nta bihano bijya ntabwo bicara nko muri federation bagabaga yitwarire yagaragaye nubwo umusivuze atayihane ku kibuga ariko hakwi ibintu ibyo babikora kuri match ya Rayon na APR gusa. Iyo hari nka scandale yabayemo ne umusivuze wenda naye ntabwo ifite safe imbere ya pobakina na police. Frank Nutari Nyamarado yabonye ikarita y'umuhondo ejo bundi kuri match ya Marine yakaba yarabonye n'ikarita y'umutuku nubwo umusifuzi ya fatafashe kuko ubundi umuntu yagukoreye ikosa ukihorera abari ikarita direct rwose. Sefu yarabikoze rero basa nkaho bahumishije ijisho ariko nubundi ari suspended ntago azakina uyu mukino. Ngo nuko nguko bihagaze niwe wenyine ndavuga mu makuru ya injuries niki. Oya ma injuries yubwo byasaba ku tohoza neza mu mayekipe ariko ubwo Lamine Moro nuwitwa Kakure Mugani Fabrice ntago bakinye match ya Marine kubera imvune. Eric yari yavuze ko imyitozo y'ejo niyo uyu munsi ari igomba kubereka nimba bazakina cyangwa batazakina. Ubwo no gutegereza tukareba nimba bazabagarutse ariko AS Kigali idafite Lamine Moro idafite Kakure ikabidafite na Sefu sinzi ko imbere ya police bahanga na Kigali yoboye na manota 10 ndetse na Gasogi United Gasogi ka 10 ko yo nibitego bitatu ngo APR ifite 9 mbona na noneho ku nkuru iri kugihe.com umuyobozi wayo rwose yarabihamije igihe baraganiriye abati twe turasaba ko aya makipe babaha 11 b'abanyamahanga we yabise ngo abahashi 11 afande Mubarak abwira aya makipe amakipe yandasigaye akoresha abanyamahanga yabaye ati iyi kipe turayitsinze kandi tuyitsinda kenshi kandi ikoresha abanyamahanga nandi yose twatsinze akoresha abanyamahanga rero twasaba ko babaha abo bahashye 11 kugira ngo tujye tubatsinda banaha urwego byibura abakinnyi bacu bajye batsinda ariko na 11 bahura abandi mu yandi makipe nko kwiza Berkane nazo zose zifite abahashyi nomuse tukunze muri context 11 kuko nabanye nta munyarwanda wowe risabwa nani nose bonde oya wivuga ibyo gusabwa icyo ndi kuvuga niba nsi watsinda abanyamahanga 11 baje mupira maguru wo mu Rwanda ni ikipe ni tuvuge nka Kiyovu izanye 11 murayitsinze muri APR muri abene gihugu harabura iki ngo mutsinde na 11 bazazindi zaje ko nabona umundi abanyamahanga bakreba Afrika cyangwa se amfete afande kugira zibwiragamo kandi nabyo babyumve cyane amakipe aragenda akagura
sinabahashye yabitimpfube ubenye taramenye iryo jambo ko rya risigaye rihitinga birababaje kuba amakipe nibyo noweze mvuga niba Rayon Sports idashobora kuzana abanyamahanga bakuri kinyuranye kuri match yayo na APR niba Kiyovu idashobora gukora ikinyuranyo ngiza n'abanyamahanga bari bo nibyo yashakaga kuvuga ahubwo bo baragenda ukazana ba Erumanga ukazana ba Sanogo ukazana aba bakinyi batakora ikinyuranyo pe umukino ukabona n'usanzwe no umukinyi uze guhangana ruboneka ruboneka kamuya hejuru kuko uretse ko nanone umukinyi utacika kana kana kurundi ruhande hari igihe usanga nk'ikipe yatsinzwe match nk'iyi ugasanga handicap yagize n'abanyarwanda batari ku rwego rumacinga na babanyamahanga oya ntabwo ariko biri none se reka ngo urugero rworoshye ikibazo cyari kiri kuri Sanogo nabo ba Erumanga batakoze ese muvandimwe ni umunyamahanga ko atabatsinze igihe cya ese muvandimwe wa munga ni umunyamahanga Isaac Kaniki igihe cyaba bamwe basikasirye ko batabatsinze kiragihe urebe ngo abanyarwanda bari muri abanyarwanda Rayon Sports FC bari bandi bari uyu munsi impamvu ari kwivuga nuko uyu munsi Rayon Sports idafite uzi jewe umateraga muri centre ya Rayon Sports ahandi hantu namwumva bakasije tera hat-trick ku mahoro ahandi hantu jewe ntakemeranya nawe kuko nimba kugeza ubu Rayon Sports amavubi ahamagara ugasanga n'abakinnyi nka babiri cyangwa batatu amavuba hamagaye bo muri reyo ni we abakinnyi amavaza akina match esheshatu bataramekinga na sub nimwe abo bantu rero ntago bari ku rwego rwo guhangana niyo APR nyine yo yigwije abanyarwanda beza no kwa ngo Rayon Sports niza n'abanyamahanga batanu nibyo ko kurasanga harimo batatu bipfube oya reka manza avuga igitekerezo cyane nabonye ibitego bivuga nibyo koko urasanga yazanyemo batanu bipfube muri batanu yazanyemo batatu bipfube ufite abanyamahanga batanu benyewe b'intoranwa b'inkorokoro nibyo nshaka kuvuga bayitsinda nabi cyane nibyo nshaka kuvuga udafite umugarije defense Rayon Sports iza kuyagumanya wenda tuve nka ruvumbu niriya match ni urugero ntabwo washobora kwitsinda niba ufatwe n'ababiri cyangwa batatu reka manze mvuga igitekerezo cyanjye aho nashaka umugarije se bamugeraho gute ntabwo byakunda reka manze mvuga icyo nashaka aho nashaka uganisha Rayon Sports nibyo yazanyemo batatu b'impfube turemeranya ko kugeza muri batanu Onana na Youssef ni abanyamahanga bakora ikinyuranyo pe ariko nanone ukibaza ni batanu si 11 koko ushaka afata ko bari bazanye batatu da n'amatenzi umubare ntabwo akinyi nabi kuko makanze reka tumubare ariko uraza kureba ugasanga ahantu Rayon Sports yatsindiwe ni mu kibuga hagati sibyo ni mu kibuga hagati nta munyamahanga urimo ukajya ku ruhande rw'ibumoso ni muvandimwe Jean Marie si umunyamahanga urumva ikibazo nuko wari ufite Erumanga utajegeje abakinnyi nibura ngo we abafite ateye impungenge abakinnyi babiri ba Peri nibura ngo bamugumeho bamuragiye yaza kuba Erumanga ari afite ubushobozi bwo kuba yageragirwa n'abantu babiri icyo gihe siri nombre iraza bigahengekeraho abandi nabo bakabona uko baza gukina ahandi ariko ufite Erumanga umukinnyi we wa Peri aramufata nta n'ingorane rwose none Serge ariko nakubwiye wowe yarahari ko bamufataga ari babiri bigatuma batajya gutsinda aha aho ngaho nyine ngiye nabyemeye na Sarupongo ubwe yafatwaga na bangahe aho ngaho ndemeranya nawe ariko nanone nkemeranya ko nubwo waba ufite abanyamahanga batanu bakora ikinyuranyo ushobora kugira ya handicap y'abanyarwanda batandatu batari ku rwego rw'abo banyamahanga kuko ikiperega n'abakinnyi numwe ni 11 reje ni 11 ariko ufite abanyamahanga batanu bose umwe arenze mukeba mugiye guhura nuko ngo muri abo batanu bose bakaba ari abantu bari ku rwego rw'uko bakwicaza bagenzi bo kuri uwo mwanya muri APR abo batanu cyo navuga abandi basigara umwaka ushize nitwavuga tuti ruvumba ari gukora byose ugasanga Olivier Kwizera nimba ruvumba yitsindiye match Olivier Kwizera ni ubambuye prime ariko nuko ruvumbu yari wenyine ibaze haza ko hari abandi bari ku rwego rwa ruvumbu batatu nyine ibaze ruvumbu yari wenyine bakamutega ari batatu icyarimwe ntabona hanyura ibaze nka kira gihe Rayon Sports wenda iyiza kuba ifite nk'umuzamu wenda n'urugero w'umunyakongo sibyo ubyumva kimwe na ruvumbu ko icyo bakeneye bo ni prime baje mu kazi iyo prime barayikeneye hari igihe hari match Rayon Sports yatsindwaga cyangwa ikanganya ukabona ko nyine ni Olivier ubambuye amanota kandi ni umukinnyi wabo ibyo nereri zibaho utatindaho ariko icyo nge gushaka kuvuga ntabwo mwashatse kucyumva uyu munsi ubutumwa afande mu baraka y'amakipe
wenda gereka mutange nko muyindi shusho nubwo bwa ati abantu duhanganye ntibaramenya n'icyo abanyamahanga bisobanuye bo kuzana nibanda aho turemeranya 100% aho turemeranya rwose pe baragenda bakizanira injonjori zananiwe zaza aho turemeranya kuko ni imbureba ukabona nkagorira ubusegura bavuga ngo umunyamahanga ifite wavuga ngo Uwe kubara umunyamahanga abanyamahanga ifite oya bugesera bafite ba Sadik Sure bugesera ifite ariko nawe urane se bo batandukane nabo ngaho ni Sadik Sure ariko wenyine nyine nibyo nkubwira nuko yaravuze ngo nta muntu ifite ariko ni bugesera iramutse ifite batanu baribo niko kwabwira ati makipe duhanganya arazanya amahanga bataribo reka twikomeze gahunda zacu twikomeze gahunda kuko abakiba ntibazi ibyo barimo Icyo mbona no ko Ferwafa yashyizeho ngo kriteria zo kuzana abanyamahanga ariko bazishyizeho mu mpapuro nabonye n'izina kenewe umuntu yagomba kwizera abe uko abishaka ariko baraza buruse abe abona bazamuha umusaruro ubundi we ngombwa ngo abinzira azagenda icyo mwese amaze yavugaga uyu munsi nubundi nukomeza kuzana ba Irumaga ukazana nande na Sanogo naba abameze kuriye bizarangira nubundi muri 11 barutwa nuko wahubwa guhingika mu munyarwanda uretse ko leje none se uri kuvuga ngo muvandimwe yakinye nabi ukavuga ngo kanaka ariko se resporo ntiyari ifite mu bakinye hagati se bakagombye kuba kuri ara hotel babanyarwanda n'ukuri bari kubwira none ari ikintu cyagiza none se nimba wa magane Rayon Sport ikoresha test kavati ni miliyoni 8 ariko turaba tuguhaye byiri zindu zabo zibona ntaga ari abanyamahanga benshi bari ku rwego rwo hejuru bapfa kwemera ibyo bintu ubwo rero harimo no kuba udafite arya nk'umurwayi nyine hari kindi abantu birengagiza kuvuga ngo amunyamahanga ngo ntabwo abona amunyamahanga amafaranga makiya ngo ntabaho abaho ahubwo kuko nabo babaho cyane iyo yagiye umwana w'amashampiyona muri Afurika nkeka ko shampiyona y'u Rwanda yaza muri zambere zihemba neza kukurejya nka Cameroon ntabwo bahemba kandi arabakinyi bakomeye urege Burundi se barahemba Cameroon ariko shampiyona yabo n'abanyarwanda abanyamahanga bishyize mu Rwanda usanga ari make cyane make cyane bikwereka ko rera hangaho ubwo agaciro abakinyi bahawe karenza urwego shampiyona oya Fabri aho ngaho impamvu tutari bwemeranye akenshi zo shampiyona usanga zihemba make usanga zikore zirefera ku bene gihugu cyane n'ese ubu wambwira ngo hari umukinnyi w'umunyagana uri ku rwego rwo hejuru uri buve muri Ghana akajya gukina muri Cameroon kandi muri Afrika fara amafaranga se uyu president wa Liberia yari hehe se none akicyo giye ubi giye nawe giye nase Jojo yakinye mu ihe myaka muri Cameroon Jojo yase yakinye mu ihe myaka Cameroon yari yo champion mbere y'ikije muri Afrika none se Erega kemeranyereje kemeranye ko umunyamahanga ukomeye buretse gato Fabri nanga igitekerezo cyanjye umunyamahanga ukomeye uri buze muri aka karere urabanza umurwanire na Mazembe ubanza umurwanire na za Vita na za Simba na za Yanga ntago uri bujemo ariko ibyo avuga detectivaho ushakuza umunyamahanga batari bamuzaho hano ukaba ariwe mumurika bisaba ngo ubufite umuntu wa mucunzi ibyo turemeranye ibyo kurwana na Simba na Mazembe umukinyi ibyo turemeranye ibyo bakinyaje muri Arsenal bari bakinyi muri mu Faransa muri za Marseille cyangwa muri za Real oya ibyo se none uratse gato nkwereke Salomo agibura amazi imyaka 9 isaga 10 yakinyi muri APR cyangwa muri Rayon Sport oya na yakinyi muri CK mu gice cya kabiri detection ukoresheje yabivuze ushaka gushakisha umukinyi utazi ibyo nyine rero ibyo nibyo nakubwiraga ibyo nibyo nakubwiraga kugura umukinyi uriwe biragusaba iki biragusaba kohereza umuntu uza umupira akagenda akajya kuzenguruka muri ibyo bihugu akareba impano sibyo akareba impano ariko sibyo bintu aho twatuvuze ku bushobozi nibiri bujyane n'ubushobozi ubushobozi burahari Oye n'ibyo kwambira umuntu ugiye kwereza umuntu ujya kubashakira 2020 yabaguze muri Sigali kugira ngo mu bintu bitari byo n'ufuga ngo ubwo bucuruzi muri football buri hano mu Rwanda ariko n'ibyo n'ibyo yazanye yabazanye mu gihe kingana gute gihe kingana gute n'ese ndayitegetse kubazana nyine muri icyo gihe Uya ni yari yarabuze se tubwe gihe gihe none icyo gihe urumva ko nagiye aho yari yaragiye havuye yo babiri ariko yashyira umuntu ngo ajye kubanza gucungira aragenda ahita aho yari yaragiye havuye yo babiri harimo umwe turi kwezi aho bantu se barahari nabo bahari wenda tugana ku musozo w'ino deba icyo gihe numva nuko arabaninuye abwiye amakipe aho rat kiriya kiri nabo banyamahanga niba ari cyo ngo bararwanira ntibazi ni bande bo kuzana ni bande bo kureka niba ari cyo ko kafane mu baraka ashaka kuvuga nakemeranya nawe rwose 11 bazazana abatari ku rwego nge nimba ari cyo ashaka kuvuga nakemeranya nawe biyongera ku bandi barababwiye ariko byibura icyo gitekerezo atanze kiramutse gishyizwe mu bikorwa hakaza abafite ubushobozi koko bwo gukora ikinyuranyo ari 11 ntekereza ko umunyarwanda wajya umeneramo
yabari wa uzagira cyatumarira mwivuga singombe ushano kuza numwe cyangwa babiri ariko abanyarwanda none se champion iro open nta limit abanyamahanga ihari nibwo abanyarwanda twagize bazima ubwo twagize Karekezi tugira ba Murisa tugira ba bakatauti nabandi kandi bavuga nibyo navugaga bajya gukina na mu makipe nibyo navugaga cyo navugaga nuko icyo gihe umunyarwanda wabashaka kumenera muri abo banyamahanga ishyano ryose bazaga yabaga ari umukinnyi ukamutse ntago yameneragamo kuko ari umunyarwanda gusa kubera nationality yameneragamo kuko ari umukinnyi ukomeye niyo mpamvu twabonye nyine abo bakinnyi bakomeye ubu ngubu nyine umukinnyi arakina kuko yitwa umunyarwanda nta kindi ntago ari ubushobozi itwara ibi bikombe idatsinzwe kuko ari ubuhanga irusha izindi oya nuko izindi zo nubuswa zibereyemo n'uburangare ndetse na ignorance ignorance nabuze ijambo ryayo nyirizina bahugiye mu bindi bafite bijya kuba umubujije nuko ngo yaba bari babizi ibyo barimo ape ntiyakandiraho ikipe yaba niba arimo kureba ifite intoranwa eshanu hahandi abana bo muri apera z'akagonga akataraka kagwa hanze y'ikibuga ukamucenga inshuri ebyiri umuzamu akajya kwitwa amashoti yo muri santere urajya gukina ukarangiza umuzamu wa Rayon nta cyagiye umuzamu wa Peri nta kuri Rayon nta shoti ariye ushobora no kuba batatu corone y'ikipe ugasanga muri defense undi hagati n'undi kuri attack ugasanga jeje ikipe ikipe bakayijegeza ariko umuntu no kujya kugura akagura umuntu ku mwanya umwe bose barwanira ku mwanya umwe uzi ko ikintu gitanga ntawundi uri gutekereza ariko aha naho cyane uzi ko ikintu gitangaje hano wumva ko abantu bakina abanyamahanga n'abataka iburayi wungu wabana wagurwa n'aba defense uribaza ama champions league kwa kwa kuzimu defense ruhenze masoza aravuga ati twebwe nta munyamahanga w'umu defense tuzafata urumva bazafata bataga guse umukinyi mufata bitewe n'umumaro w'abarisi aho ukeneye nibaza ari ku mwanya umwe nibyo muri kenya nakurikiye mbona bazize ko kwihinduranya championat umufatanye ukorwa ntashobora kwerekana match uko yari yabipanze yabibwiye abakiriya nawe abafatanye ukorwa be nicyo kitwisa times yaruvuye yavuyemo bagabana match zimu cyangwa se bajya ku kibuga bakabona ntibari koroherezwa kwerekana imipira ni bimwe nyine bya zamu yabya mu Rwanda none se ubwo n'ubyuma nakavuyo CAF Champions League ntabwo bakina kuko bagiye amatsinda amakipe azajya amatsinda arazwi bazatombora muri uko kwezi kugiye kuza harya ntibatomborera rimwe ntibatombora rimwe na confederation nyine bazategereza confederation nayo ibanze ibone abajya mu matsinda ubwo confederation bazakina gute imikino ziri kuri ku cyumweru yose izaba ku itariki 28 oyasha nibyo nibyo ku cyumweru rwo ni hirya y'ejo ubwo ku cyumweru ikipe ya Tusker izakina na CS Sfaxien Tusker niyo muri Kenya hanyuma Royal Leopards izakina na GS Kabiri match zose ku cyumweru kwishyura kuri eshanu zikurikiye ubwo ni ku kindi cyumweru ubwo ni mu giheza nako izakira Binga hanyuma Simba izakira Red Arrow imikino yose ndabona uretse wa Tusker kuri saa 8 ndi ndabona myinshi ni saa 9 ku cyumweru ubwo ni mu gihe APR izakira Berkane saa 9 hanyuma saa 10 Hearts of Oak yakire GS Saoula hanyuma TP Mazembe saa 10 izakira Garanti hanyuma Otohodoyo izakira Gor Mahia ku isaha y'isaa 10 n'igice ni mu gihe ikipe ya Maniema Iniyo izakira Pyramids saa 11 hanyuma Rivers United yakire Al Masry saa 11 mu gihe USGN izakira Motema Pembe izakira Matema Pembe saa 11 n'igice hanyuma ni Wadhibu izakira Koto Sport saa 12 hanyuma ubwo ni mu gihe ASEC Mimosa yise ASEC Mimosa se izakira Interclub saa 12 ikipe yitwa Orias izakira Orlando Pirates saa 12 hanyuma Stade Malien izakira AR Ahli Tripoli saa 12 mu gihe Al Ittihad izakira Nyimba saa 12 ni mikino se iri ku cyumweru mu byumve neza yose ni ku cyumweru hashakishwa amakipe azajya mu matsinda nuko ngo ni match 16 zizabonerwa amakipe 16 ni azakwazi qualify rero tu nibyo wavuze ko Berkane irino ya Berkane iri Kigali nure buraza kubona iri nko muri hotel ya Danje zo kucunga byose urebe Berkane ziba zifite ukuntu ziriho ikipe yaje na private jet ubi ndege yawe paritsi Kanombe cyane barayisoza match binjira mu ndege bigiye n'abashatara Karukombe ndetse na Mohamed Azizi kapitene wabo Onatsize igitego amavuye muri yacane yabere hano mu Rwanda uziko mu Rwanda barya Maroko SS yatunyagiye bine bine uyu ari cyane yabaye 2016 si yose nyine Maroko niyo yatunyagiye bine kuri kimwe mukino wa nyuma wo mwitsinda hari mu itsinda yatsinzemo igitego rero twari mu itsinda rimwe rega Maroko match ya nyuma McKinsey yari qualifier bamunyagira bine yakinishije ikipe ya kabiri kapiteni wabo yari mu batsinze ubwo
Mohamed Aziz. Ubwo rero mu kandi turaje no kwakira kuri telefone twumve n'ibyo batubwira kuri debat twa twagize. Dushimira abafatanyabikorwa bacu bo ni benshi cyane. Weekend nziza meshe mukoresha super Cotex irimo 12 kandi rangu igura 108 gusa ntuyarenze. Super mu bumwubahwe muri aba mbere mukanikurikira Pampers yanyu nayo yarakunzwe cyane ijya mizirenga ijana. Kubyumva? Izirenga ijana. Ubahwe nabo n'abantu bagabo cyane. Dushimira Pamako abantu bashaka kwimprima nk'ibitabo cyangwa gukora amapura apo n'amabanaze wikora munsi y'umurenge wa Nyarugenge muri Pamako. Benshi mujya muhabona handitse Pamako n'icyapa kinini cyane. Bubahwe bubahwe n'abagabo cyane. Abantu babubatse bashaka amatara ya masivi bakomeje kwibaza aho abandi muri Bricotech amatara viburayi cyiciro ubu n'ibindi ntabwo ari umunani bayakora mu Bubiligi mu nyubako ziba zijyanye n'igihe magaze Bricotech hakurya ya TDMIR ya zamani. Yes, ubwo rero twakibona kuri telefone ubwo tunacishamo n'uturi dukuru nuko uwitwa Rafragnik nimbariraga Nick Umudage agiye kuba umutoza wa Interim cyangwa se w'agateganyo wa Manchester United kugeza izi nose zirangiye. Rafragnik arakomeye ariko match ya Chelsea ntabwo azayitoza kuko ntabwo arabona ibyangombwa bimwemerera gukorera mu Bwongereza. Uyu rero yaje atura hasi abakinnyi yateretse ku butaka yafashe uwitwa Rukshaw abati ndakeka ko Manchester United ikeneye umukinnyi w'inyuma ku ruhande rw'ibumoso. Ati ndabizi ko bafite uwitwa Rukshaw ariko sinzi neza ko ari ku rwego rwo kuba akina mu ikipe ya Manchester. Manchester narinzi ko tuzakomeza kwishima abatayifana kuko abadage ibabi cyane burya bazi bafite umupira uri wo uyunguruye nta byematiko yandi ku Rwanda uvuga ngo ibyo atemera nta byemera n'umurongo ngenderwaho n'uwo bafite uburyo bawufata nka science buragiye kuyivugura Rafragnik n'umwibuka se mucunga amateka y'inyuma yatoje amakipe nka za Leipzig yanogirije mu ikipe y'igihugu y'Ubudage ikipe mu gihe cy'amezi 6 gusa nawe bisa kuba bigoye ntabwo bigoye arishyira ku murongo kireka imyaka iri imbere nawe kwishyira ku mukoko uyu munsi nuko aba yayiho umurongo ngenderwaho kuvuga no murongo gusoza sezo iyi nyine kuko nta kindi kindi gihambaye none se ntuzi yakoze iki ntiyaje uyu nguyu wa Chelsea akaza ko yagize icyakorasa umutozo uzaza azabashyira hibye umutozo uzaza nyuma y'amezi ntacyo azashyira hibye icyo mvuga ngiye kudakomereza ashaka kudakomereza kuko barumvikana ariko kumvikana amasezerano abantu bashaka no kugera hagati imyaka ibiri iri imbere azari umukonsirita muri Manchester kuba ari umukonsirita hanyuma nge ingufu nyinshi izo mpungenge mfite ni izi ngizi. Rafragnik aho yagiye akora amazi imisa wagiye mu bijya development yari director football director muri Lokomotiv Moscow nara mu Budage amakipe ageze we na Philippe uyu mugabo wapfuye watoza Liverpool mu France. Yes, Gerard Houry niyo bazamuye no RB Salzburg Leipzig barayizi niyo projet niyo bari bayifite barayikora hanyuma ahangaha ndumva byanze kunze kuba aje muri Manchester. Mwibuke neza umugabo w'umuhorandi Luis van Gaal aza muri Manchester United bavuga ko ari byinshi aje gufasha ikipe ya Manchester kongera kuyizamura biranga ariko yasize abazamura abana 10 nabangaye baramwirukana bavuga ati nta gikombe nagende ariko witwa Rooney yaravuga ati niwe mutoza nabonye wantoje n'uburyo filozofiye yarafatikaga. Okay, kabona ko rero Rafragnik wifuje na Mirase Zlatan akavuga ati uwo ntago muzi reka ko naha ngaha muri Manchester United nubwo mu Baraka Vati yabatage ariko jewe filosofia yabo ndayemera ngo uyu ukuri gatatu Rukshaw sinzi ko wenda ashaka kuza mu gihe cy'amezi 6 ashaka kuba yamuhindi nuko za muhindura ko yashya ka wenda akaba yafuse Teresa akamira ati nabo afite Teresa se yakinisha Teresa nkeka ko rero kuza wenda no kugira ngo bafashe kuba barangiza iyi sezo amezi 6 asigaye n'ubundi cyo cyari kimuzanye Arsenal muri na weekend izakina kuri uyu wa gatatu saa 8 n'igice na Newcastle United yo bazafungura Liverpool ize saa 11 ikina na Southampton. Abonye ko Antonio Conte barebe bamusekuye muri UEFA Conference League Tottenham izakina na Burnley ku cyumweru muri shampiyona Man City ikina na West Ham nimo kamace karyoshye ariko saa 12 n'igice zo ku cyumweru Chelsea izakira inatimbure Man United Chelsea ya mbere ubwo ntitubitindaho kwejo tuzagana kuri shampiyona bihagije muri Espagne aho nk'abakunzi ba Barcelona izakina na Villarreal ku wa gatandatu saa yine z'ijoro ejo Real Madrid yo izaba yakira Sevilla ku cyumweru ariko ubwo mu Butaliyani naho ndabona nta match yahatari iyo
Juve Juve na Atalanta se. Na match iriyo se ntago hazaba. Sinabonye Napoli yo ntizakina na Lazio. Ubwo ni ku cyumweru sa 3:45. Ndavuga za match ziba ari bikoko cyane. Mu Budage naho nta match y'igikoko hari ko nka Bayern Munich izakina na Minia Bielefeld. Kandi nayo nta mukeba. Mu Faransa nawo Paris Saint-Germain nta mukeba ifite. Numwe no weekend zabirimo kwikinisha niko navuga ikindi kwa Saint-Étienne sa 8 zo ku cyumweru. Reba kandi makuru nk'abiri. Ya ubwo tubwira abafana ba Rayon Sport ko ushaka kureba match ibiciro byamaze kujya hanze 2,500, 10, 20 muri VVIP. 5,200 5 ahasanzwe. Nako 2 ahasanzwe. 5 ngo nahatwikiriye VIP ni 10,000 VVIP ni 20,000. Akanyenyeri 9,39 kadirishye ubundo kurikiza amabwiriza ugura itike yawe rwose. Hanyuma wenda ku yarimo kudusoza nuko navuga ko hari umunyarwanda witwa Mukama Victor akina basketball akaba rero yagaragaye mu makinyi 15 Canada irimo yifashisha mu kuzitabira gushakisha itike kunya mu gikombe cy'isi 2023. Canada? Yes. Canada. Canada. Cy'isi cy'abadamu. Yo cy'abagabo. Mukama Victor no musi kuba cyisi cyo 23 kibaho 2023 amajonjora Jonjora yahe igikombe cyisi cya basketball eh hey, c'est basket uyu musore akaba yari hamaga mu ikipe y'igihugu agenda yanga yangira bivugwa yabasa amafaranga agate madora 2007 na 40 y'Amerika cyaho ibyo nguko rero bwo tugana ku musozo ejo gusatu hari inkuru tuzagaruka tuzayiha umwanya uhagije ni inkuru yaba yitwa nayivuze hejo y'abana b'abakobwa batewe inda zitateganijwe bimeze bite ejo bakina ejo tuzayigaruka ku tuzayiha umwanya uhagije ya ni no minsi 16 yahariwe kurwanya ni miyongero nyine yo kurwanya inda zitateganijwe no guhotera abangavu none se nihetsize agati y'intwari FC Celestia kubiswe n'abadaso Celestia daso yatsinze kimwe gusa ariko sembagarese yarahari yarahari ubwo twanamuganije ngira ngo numve niyo hari icyo yamfasha nk'umunyabigwi watwaye Ballon d'Or hano mu Rwanda ati wapi nyamugaye Rayon Sports ayibona gute ati nuko nyine biragurana kuri yo twaganya ku kiganiro nagi cy'amajwi mwakoze cyane mwese mwari mudukurikiye rero dashimu yahageze mu nzu y'ibitabo tugiye kwinjira mu isaha ubwo ikiganiro cya sport nakagaruka ejo saa 3 kugeza ku isaha ya saa 5 ya saa 6 ikiganiro kandi mugisanga kuri YouTube channel Umufana TV. Harabura amasegonda make ngo saa 5 za mu gitondo zigere. Suri ishami iryo ryo ryose rya Airtel Money ubitse cyangwa ubikuza umubare wa